Yo, nta gutinda, nuko dutangiye filime yacu ku gasobanuyefilms.com, hamwe filime n'ubundi buri munsi biba biri kubera. Ikintu cyonyine ugomba gucungana nacyo buri munsi ni ukumenya ko wicaranye abonnement yawe ya buri kwezi. Hey! Icyo kintu cy'ingenzi, ukavuga ati nk'uko nishyura iki n'iki, abonnement y'ukwezi ni 7 n'ibihumbi 4 ku cyumweru, sibyo? Filime zagarutse, dutangiye filime gutya. Va amagambo dutangiranye, simukunda ibihinde, narakubwiye ngo iginde nazanye mba nacyitondeye. Mva amagambo tangiye, hano haraba hari na gitari. இந்த கதைய Iyi nkuru yacu yatangiriye mu Buyapani. இது சப்பான். Niho yatangiriye. இதை எங்க இருந்து வேணாலும் ஆரம்பிக்கலாம். Muri rwa ruhande izuba rirasiraho bwa mbere ku isi. இது சப்பான்ல துட்டு இருக்கிறவங்க வீட்டு Ubu ni ubukwe bw'abakire mu Buyapani. கல்யாணத்துல பொண்ணுக்கு பரிசு கொடுக்கறது வழக்கம். Ndetse ni ibintu bisanzwe ko umugeni aha impano uwo yarongoye idasanzwe. கதை பொண்ணு மாப்பிள்ளை பத்தியோ கண்ணால Aya niyo mico yo mu Buyapani. பரிசை பத்தி. Iyo ubona imeze nka gitari cyangwa se violin. இந்த வயலின் நாட்டம் உனக்குல Ugira ngo urazibona izo gitari nyinshi. 20 லட்சம். Izi gitari zirahenda cyane ku rwego rwo hejuru. அதுக்கு காரணம் என்ன தெரியுமா? Impamvu izi gitari zihenda இந்த கட்டை சப்பான்ல எங்கேயும் கிடைக்கும். ni uko ibiti bikoze ziriya gitari, cyangwa se niba twazita violin, ubwo sinabuze irindi jambo ry'Ikinyarwanda, ni uko urubaho rukoze ziriya gitari ni urubaho rudasanzwe. சீனால இருந்து கடல் Ni urubaho bashobora kuba barakuye mu Bushinwa, baruzanye mu buryo bwa magendu. சீனாவுல சாங்காய்னு ஒரு Bari kudusubiza inyuma, ndetse ubwo ibyo biti bikaba byarinjiriye ku mwaro w'Ubushinwa. அந்த ஊர்ல இருந்து தான் இந்த சப்பானுக்கு கடை. Ndetse ibyo biti bikaba byarashyizwe muri kontineri, ஆனா இந்த bikazanwa muri ubu bwato. சீனாவுலயும் கிடைக்கும். Ariko ubwo bwato bwaparitse mu Bushinwa bukinjira mu Buyapani, சொன்னா உங்களுக்கு bukaba bwari bwabanje gukurwa ahitwa Chennai mu Buhinde, புயலு அலை எல்லாம் ari naho baparika amakamyo azana izo kontineri. Customs clear. Reka badusubize inyuma, batwereke ubundi biriya biti bizanwa mu Buyapani biturutse bihenze cyane ku rwego rwo hejuru. சொல்லிட்டா Izo kontineri bagusubiza inyuma, ziba zazinye ziriya mbaho ahantu ziba zaturutse. Izo kontineri ziba zaturutse mu mujyi wa Chennai, கிடைக்காது. ariko ngo ugenze ibirometero byinshi cyane. மதராஸ்ல இருந்து போற இந்த கட்டை Ni ahantu hakomeye cyane hamera ibiti by'umutuku bidasanzwe, nimba twabyita, ntabwo ari zino ribuyu muzi, ni ibiti ngo bidasanzwe birenze za ribuyu, ngo bisa nk'umutuku, bimera mu ishyamba ryo mu Buhinde ryo mu gace bita Chennai. உலகத்திலேயே ஒரே ஒரு இடத்துல தான் Izo kamyo niho ziba zaturukanye ibyo biti, இருக்கிற mu ishyamba bita ngo ni Sanchararam Forest, ibyo biti bituruka. Badusubiza inyuma y'ibiti biba byaturutse kugira ngo bigere mu Buyapani. Ibi biti nanone hari abantu baba baje bakabitema, bakajya kubipakira amakamyo. Reka badusubize inyuma nabo tubarebe. இதை வெட்டக்கூடாதுன்னு ஒரு சட்டம் இருக்கு அத Ibi biti leta y'Ubuhinde, kubera izi agaciro bifite, yabujije abaturage kubitema. Gutema iki giti mu Buhinde ni icyaha gihanwa n'amategeko. இந்த கட்டைக்கு ஒரு பேர் இருக்கு. Ibi biti bifite agaciro ku buryo babifata nk'aho ari zahabu imera ku butaka cyangwa se yera hejuru y'ubutaka. Urumva agaciro? Ubundi zahabu ni ibuye rigira agaciro ariko riba riri munsi y'ubutaka. Nabyo ntabwo byemewe gupfa gucukura amabuye y'agaciro, abizi ni leta ibikora ibyo ngibyo. Sasa ibi biti nabyo bifite agaciro gahambaye kenda kumera nk'aka zahabu, ku buryo bino biti babyita ngo ni zahabu ariko yo imera hejuru y'ubutaka. Kirazira kuza witemesha bino biti. Rebe filime. He! Kirazira gutema bino biti mu Buhinde, ni icyaha, n'ababitema ubwo ni magendo, bakabyohereza hirya nyine baba babicoye, ni magendo. Barakwereka muri rya shyamba bitemewe gutemamo ibyo biti, ariko si buri kintu cyose ngo ni uko bakibabujije mubura kugikora. Do! He! Hano hari ukurikiwe, hano hari ukurikiwe upakiye ikamyo yuzuye inyanya. Rebe filime, hari ufite ikamyo yuzuye inyanya, shyiramo vitesse, ahindukiza hano. Rebe filime. Hehe! Rebe, komeza imbere. Yeah. Ufite ikamyo irimo inyanya, usanga polisi iramutegereje. போலீஸ்காரங்களே ஓட விடுறியா ஆ? ஆ? Ikigoryi, uracika abapolisi kuri uyu mwenda. Umugabo amunyuza mu kirahuri. Hehe! Indi dore akagabo kari gatwaye ikamyo, nuko kireshereza, nuko kameze. Umugabo ni umusitari. He! Uramubona ariko. நம்ம சந்திச்சு பேசி நிறைய நாள் ஆயிடுச்சு. Nyuma y'igihe kinini turahuye. Dore ukuntu agenda. நல்லா இருக்கீங்களா? Bamwita Allu Arjun. அது சரி. Meze neza. நமக்குள்ள சண்டை எதுக்கு? Kuki hari ibibazo byanjye na polisi? 10,000 ரூபா கொடுக்குறேன். Ngiye kubaha ruswa y'10,000. 17. Mundeke nkomeze nijyanire magendu we we. லஞ்சமா? Ushaka guha polisi ruswa? போலீஸ்க்கே லஞ்சம் கொடுக்குறேன்றியா நீ? We we we. Sir. Afande. 10,000 ரூபா. Ikigoryi ngo kirashaka kuduha ruswa y'10,000. Kubita umupolisi do robe. 20. Ok, ndabaha ruswa y'20,000 mu gihe batarayifata, ariko bamenyeraga kubita. Arabaha ruswa y'20,000, arayanze. Kubita polisi yanukiriye, bamwita Aru Arjun. Hey! Yeah! Hasi kubita umupolisi ni icyaha gihanirwa. 40. Wabaha ruswa y'40,000, barabyanga. Nkokora murayanga, mbakubite. Amukubise igitindo ku mutwe do. Yeah. 50,000. Ndabaha ruswa y'50,000, barayanga. Nimuyanga ndabakubita nayo nyajyane urabe kuri kamambiri. Fanda arareba, ashyiramo amasasu. Yarwanyije inzego. Kurwanya inzego muzi uko bigenda. 1,00,000. Okay, ndabuzuriza 100,000. Barakubita, bahise bamufunga. నేను చెప్పే. Umva, ntabwo navugaga 100,000 ngo mubigabane mwese. ఒక్కొక్కటి Buri muntu muri mwe nari kugenda muha 100,000, 100, 100. నువ్వు. Ntabwo navuga ngo mugabane 100, buri muntu nari kumuha 100, 100. Buriya rega nta muntu ngo utarya ruswa, ahubwo biterwa n'ingano yayo. Usibye inaha twayiciye tukayirandurana n'imizi. Ako ka giti ko njya ngafata ko kugira ngo duporomotinge imizigo, ndagafata rwose, ariko iriya ntabwo ari ruswa, ni aya poromosiyo. Umusore amaze gutanga ruswa, ebana abapolisi bakubise akajana akajana, nabo basigara birwanaho, batangira no kumucanira itabi abapolisi, ebana. தம்பி. Muvandi. நீ தமிழா? Ese ukomoka muri Tamiri? Abahinde buriya bagira ibice nyine, uba usanga hari Abahinde, hari za Terugu n'Abatamire bo mu majyepfo nayo hose gutyo, ugasanga nyine bagiye basa nk'abarimo amoko. Aribo babandi usanga basa nk'abirabura cyane, aribo Batamiri n'Abaterugu. Bakwita nde? Abapolisi babonye umusore uburyo ateguramo, uburyo aba bakubise ruswa yanabakubise n'imigeri, baramubwira atari kumusa uri Umutami, bakwita nde? Pushpa. Njye banyita Pushpa. పచ్చ తెలుంగ. Njye ntabwo ndi Umutamiri, ndi hardcore Telugu, ndi Umuterugu utwika umanyagura udasanzwe. Niyo magambo yamubwiye. Pushpa. Banyita Pushpa, iryo zina ntimuryibagirwe, niryo zina rya filime. పచ్చ తెలుంగ. Ariko ndi Umuterugu wa wundi udasanzwe umutwika. Ahita yimanukira kuri kamambiri ye, ewana gake gake. Wabonye filime nyinshi, iyi ni filime uba udakwiye gucikwa. Tugiye kureba igice cya mbere cya Pushpa. வண்டி பின்னாடி வந்தா திருடம்பாங்க, அதே வண்டி முன்னாடி வந்தா துரம்பாங்க. Ati imodoka ya polisi iri kuri inyuma iri kukwirukankana uba uri igisambo, imodoka ya polisi iri kuri imbere, iyo ikuri imbere ubu wowe uyiri inyuma uba witwa umutware. Ibi iri kandi kuko niko bigenda, mujya mubona imodoka z'abanyacyubahiro, imodoka ya polisi izijya imbere ikagenda iziharurira inzira. Icyo gihe bakwita umutware cyangwa umwami, y'imodoka ya polisi kugenda imbere. Ariko imodoka ya polisi iri kugenda inyuma witwa igisambo cyangwa ibandi. திருட்ட கூட துர மாதிரி பண்ற புஷ்பாவை முத தாட்டி எப்ப பார்த்தேன் தெரியுமா? Muzi impamvu ngiye Pushpa niba nk'umwami kandi nanone ndi igisambo? Ni amagambo avuga azano. Ni Pushpa mu gitondo afite ukuntu afata agacyayi ke, ni umukene, n'umugati we, ariko ukabona ko afite uduconfidence nk'utw'umuntu ufite amafaranga. Ni ku kazi, aba yegeretse n'akaguru ku kandi kubika amambiri. Ni umukene, ni umutindi, ariko aba afite confidence ku mugati wa se. மருமகனா ரொம்ப தெனாவட்டா உட்காந்துருக்கான். Kino kigoryi ko cyicaye nk'aho ari cyo nyir'uruganda. Boss yaje mu ruganda asanga hari urukozi rw'urupagasi ruba rwicaye rwarengeje akaguru ku kandi rwambaye silipa. Hari ukuntu nawe winjira mu ruganda rwawe ugasanga hari umukozi wigize nk'aho uruganda warumuraza, ariko ukaba utabyibuka. Niko iki kigoryi cyicara mu ruganda rwa boss. இந்த ரெண்டு நாள் அனுப்பிச்சிடறேண்ணா, நீங்க வேலையை பாருங்கண்ணா. ஏய் எவன்டா அவன் call. We, kiriya kigoryi cyicara cyarengeje akaguru ku kandi ni icyayi, baza kukiyama we. என்னையா இது? Ufite ikihe kibazo muzi? போட்டு உட்கார்ந்து. Wararenze akaguru ku kandi boss ari gucaho, nta soni? எந்த Gwiki? இந்த காலு என்னது? Akaguru ni akanjye. காலும் என்ன? Ako nakarengejeho nako ni akanjye. போடுறா. Boss, nigeze murenzaho akaguru? போடுறா. அவனுக்கு நான் வேலை பண்ணுமா மொவாது காட்டுமா? Ese boss arashaka ko mukorera akazi cyangwa arashaka ko muha icyubahiro? Ni icyo nshaka wo muri ibyo bibiri. நீங்க ஏதாவது வேலை பார்க்கணும்னா உன்னை மா We ukwiye guhindura imyitwarire yawe nimba ushaka gukora hano. ஐயா. Nuko bimeze. பழதெல்லாம் என்னால மாத்திக்க முடியாது, ஓனர் நான் மாத்தி Njye noneho ntabwo nzigera mpindura imyitwarire n'imico yanjye, ahubwo nahindura boss wo guhindura imico yanjye. கூலி வீடு போய் Niyo mpamvu mbabwiye ngo mumpe umushahara wanjye nigendere. Nimba boss ansaba guhindura imico yanjye yaramenye nkuze, aho guhindura imico ndahindura boss. ஆயிடுச்சு. இது உன் ஓனருக்கு இல்லை. Aya ngaya agenda uyahe boss wanyu muyo mwari mugiye kumpemba. இல்ல மறுவாது. Mumubwire nawe ajye kugura ingeso, ajye kugura discipline. Mbonye nta discipline agira. Idi- Ni umukarani w'umukene ariko ufite agaconfidence. இவன் சாதாரண ஆள் இல்ல. Uyu mujinga எல்லா பயலையும் umunsi umwe nataba imbwa ni ibintu ni bibiri. Umuntu utubaha abakire gutya umunsi umwe azayobora isi, natayobora isi azaba imbwa rubebe yirukanka ku gasozi. Niyo magambo umusaza hano yavuze ati imico mbonanye n'umusore, uburyo yitwara, ni umukene ariko arafata amafaranga ati uwo boss wawe noneho ugenda nawe uyamuhe arebe akayaguramo. Uno musaza yaravuze ati uyu musore natayobora isi umunsi umwe azaba imbwa. Ayo magambo yumva umusaza avuze. போறான். ஏய். We. எங்கடா? Hano hari umukozi wabirebye aramukurikira. இந்தாண்ணா. Urabizi, fata akazi kayo. மாத்திக்கண்ணா. ஏய். அவனை எனக்கு ரொம்ப பிடிச்சிருக்கு என்ன ஒரு Urabizi, uyu musore nkurikije imyitwarire mubonanye ngiye kumukurikira paka nzareba amaherezo ye y'icyo azaba. Buriya hari igihe umuntu aba afite imyitwarire abantu bamubona akavuga ati tugiye kukubera abigishwa tugukurikire. Hano hari undi mukarani wamubonye aravuga ati nsezeye akazi, ngiye gukurikira uno mugabo kubera imyitwarire mubonanye, nzareba amaherezo ye gusa. Nakira nzakira, nabimbwa nanjye nzahiba. Ni umusore w'umukene, dore ahantu yirarira ariko agaconfidence. Umva, narabishyuye mungujije amafaranga ariko ni muri gushaka kwishyura. Umusore aryamye yumvisha hari uwaje kwishyuza mama we. Hano hari uwaje kwishyuza mama we. Buri gihe urabyimura ngo ukwezi gutaha nibwo uzanyishyura, nibwo uzanyishyura. ஒரு பொழப்பா? வெக்கமா இல்ல உங்களுக்கு? எத்தனை தடவை சொன்னாலும் உங்களுக்கு ஊரெல்லாம் Umva, uri kudutwishyuza uduteza abantu, igiturage cyose kiri kutwumva ko watugurije. கேட்கணும்னு தான் கத்துறேன். N'ubundi ndi gusakuza ngo byo bose babyumve, mugire isoni mwishyure. Gute muguza nimwishyure? இல்லைன்னா என்ன? Umugabo yaje kwishyuza mama w'umusore abateza abantu. கால் இருக்குல்ல? Dore ukuntu abyuka borosa, nta n'ayo kugura uburoso afite. வாங்குற Ni ukuboroshesha umunyu. வேலையை விட்டு ரெண்டு Umva, abantu bose bamenye ko muri abambuzi. Ufite umusore w'umuhungu udakora, bamwirukanye no ku kazi. அப்பா சொல்றது நெசமாடா? Mbwira mwana wa, bakwirukanye ku kazi? போறது இல்லையா? Bakwirukanye ku kazi, kumbe niwe uba wirukanye. டேய், உன்னதான்டா கேக்க Ndakubaza. Ajya muri toilette, toilette kandi aba yahasize hashyize ipisi y'ibure y'urumogi, akahita abanza akayinywera muri toilette, yibanira na nyina. யாருன்னு நினைச்சு Umva, njye nimutanyishyura karitsiye yose nzakomeza nyibateze. Umusore yahise aza kugurisha inka y'iwabo kugira ngo bishyure ideni. Ni umukene ariko umubonye. வட்டி 3600. 3003 by'inyungu, ubwo ni 6000 bari bafashe karamberi. கணக்கு சரியா போச்சு புஷ்பா. Ewana, muranyishyuye. ஆயிடுச்சு. Umva se, ko tukwishyuye twebwe ukaba utaratwishyura? Yaje kwishyura wa muntu ejo wabateje abantu. நான் அவன்கிட்ட கடன் வாங்கிட்டேன்னு ஊகல. Ejo waduteje igiturage cyose ukibwira ko twakwambuye, none ndakwishyuye, sibyo? எங்கடா தெரியும்? Rero bwira igiturage cyose ko twakwishyuye nk'uko wabaduteye. Ni nibyo koko, buriya umuntu hari igihe ushobora gutinda kumwishyura akagenda akaguteza abantu bose akavuga ngo waramwambuye, ariko wazamwishyura kuko ntafate umwanya ngo yongere ajye kuzenguruka muri ba bantu yaguteje avuge ngo noneho wamwishyuye. Uwo muntu uba ugomba kumwambura mpaka abanje akavuga ko ugiye kumwishyura. Nimba yaraguteje abantu. Sasa uyu musore yaraje yishyura ikigoryi ejo waduteje igiturage cyose ngo twarakwambuye, noneho zenguruka mu bantu bose wabwiye Pushpa துட்டை கொடுத்துட்டான். Ko twakwanbuye, unababwire ko twakwishyuye. Mva muzehe. பேசஞ்சர்ல அவ்வளவு பேர் இருந்தாங்க. Ubwiye urugo rumwe அவங்களுக்கு kandi ejo wagira ngo isoko ryari ryateranye hari abantu amajana. இப்ப என்ன பண்ண சொல்ற? அச்சானே. Umva. நேத்து கடையில யாயா இருந்தா? Bose urazenguruka. 120 பேர். Hari abantu bagera ku 120. Chalapathi. Sharapati. Muniyamma. Munemana, iyo ni imiryango yose ugomba kuzenguruka uyibwira ko twakwishyuye nk'uko babwiye ngo twarakwambuye wa kigoryi. Tuzenguruke ugende ubwire abantu waduteje ngo twarakwambuye, urugo ku rundi. Umva kondoro kupa, Pushipa yanyishyuye ideni ryose yarandimye. Tujye no ku rundi rugo, abo waduteje bose ngo twarakwambuye. Umva mbabwire, ideni Pushipa yarinyishyuye. Tugende ubwire n'abandi waduteje ngo twarakwambuye. Umva, mujye no kureba abagiye ku kibuga cy'indege Dubai, mubabwire ejo bagiye. எவ்வளவு நேரம் கழிச்சு டீ குடுக்குற ஆறி ஈறி போயிடாது. Barakwereka mu gitondo bari abasore bose ni abashomeri baje ku ndege. Uyu nawe ni umukene, ntugire ngo ni ingagari, ni umutindi nawe abyukira ku ndege aje guhiga ibiceri. ரூபாய் வேலை என்ன? இது legal. Umva, ngo hari akazi kabonetse ngo katemewe n'amategeko, ariko ngo bakwishyura 1000 cyawe cya kindi gitaha, 1000 gitaha. Aha umurara arabyumva, 1000 gitaha, uriya amafaranga atayishyiriraho urumogi. அந்த வண்டியில போனா சாயங்காலம் வீடு வந்து சேருவியான்னு கூட தெரியாது. சாயங்காலம் நான் Bana, abantu ngo bagiye muri ka kazi nta mu cyizere bafite cy'uko bazakagaruka. Umusore nawe apakira apanda ikamyo, ni ku ndege, ngo babajyanye mu kazi katemewe n'amategeko aho baguhemba 1000 cyawe gitaha. Bagiye gukora akahe kazi? Umusore bamupakiye imodoka, ni umusore w'umukene ariko ufite confidence, afite n'umuyoboke yungutse wavuze ngo nzamukurikira azajya hose ndebe icyo azaba cyo. Bamwita Pushpa, iryo zina rya filime yacu ku gasobanuyefilms.com. Bari bamaze iminsi mutabona filime muri hangana, mwari mubizi namwe biba biri kujya mbere byose, ariko ubu ngubu buri munsi ni filime nshya, udufilime tw'ubwenge, uduseri n'udufilime turangira n'uduhindi. Turaho baje kubapakururira, baje mu kazi katemewe n'amategeko. Iyi ni filime yaciye ibintu hirya no hino ku isi, ukwiye kureba rebe. Binjira ishyamba. ஏய் இதான் முதல்ல வரியா? Rebe. போய்க்கிற போது. ஆனா வேலை முடிஞ்சது துட்டு கொடுத்துருவல. Binjiye mu ishyamba. Hey, dore inzira babanyujije, bagiye n'amaguru, baca mu migezi, burira imisozi. Ni akazi katemewe n'amategeko ngo bagiye gukora, buriye imisozi iminsi. Nyagasani, bari kumwe n'uwo musore wacu twabonye bita Pushpa. Dore imisozi bagezemo, bageze mu misozi ahantu kure, baje hakuno babanza gusenga imana zabo. Abayinde buriya bafite ukuntu bisengera ibigirwamana byabo, mwarangiza mukabaseka ngo basenga ibigirwamana, ariko mwe muzi ngo musenga imana ngo ya nyayo, ntimuyibonere umwanya ngo muyisenge. Nabe nabo barakwereka abasore baje gutema bya biti bimeze nk'aho ari magendo bitemewe, bya biti twabonye bimeze ngo nka zahabu yera ku butaka. Leta we, rivani rivani, umva ikivugirizo, leta iraje, leta. Bari gukora akazi katemewe n'amategeko ko gutema bya biti bakabishishura by'umutuku. Leta we, kano kazi ntabwo kemewe n'amategeko. Abatemaga ibiti bariruka, bariruka bataranahembwa we. எங்கடா ஓடிங்க எல்லாரும்? Mwese murajya he? Pushpa yarabahagaritse. கஷ்டப்பட்டு வெட்டின காட்ட. Twashyizemo imbaraga nyinshi ngo duteme bino biti. Police வந்து துண்டது. None polisi igiye kuza ibitware gutyo tudahembwe. Plan இருக்குது. Mfite igitekerezo, muze mbabwire. Mwabarezi mwe mwaje kubona polisi mukiruka. Pushpa afunze umutwe. Uyu bamwita DSP Govindana. இங்க இருந்தா நான் கடத்துறவங்க இவர் பேரு. Uyu niwe muntu ubundi ubuhiga abantu batwara bino biti by'umutuku. அப்புறம் தான் கூலிக்காரங்களுக்கு துட்டை Abo ngabo iyo abafasha ashyira hasi, agakubita inzererezi, agafunga. விட்டு கட்டைய Buri muntu wese ukata ibiti akabicuruza nk'amagendo மட்டும்தான் முடியும். yafashwe n'uyu mupolisi bita Govindana. Uyu mupolisi ndetse n'inyangamugayo, ngo ntabwo asanzwe, nta banda atarakubita ngo ashyire hasi aryereke wagwan. ஏய் We. என்னடா செஞ்சிட்டு இருக்கீங்க? Murakora iki mu ishyamba? Yasanze babarara bose. Pushpa yababwiye ngo mwicare twigire nk'aho turi seri, bashyizeho n'urumogi. மாடு ஓட்டிட்டு வந்துருங்க sir. Twaje kuragira intama. என்னடா உன்னையும் காணோம்? Intama zanyu ziri காட்டுக்குள்ள போயிருக்கு. zazerereye hirya mu ishyamba. எத்தனை ஆடுறா இருக்கு உங்ககிட்ட? Umupolisi arebye hano hirya abona அண்ணா எவ்வளோ இருக்கும்? ஒரு 200 இருக்கும். Hari ikiri gutyaza. ஒரு 200 இருக்கும் சாமி. Hari uri gutyaza ishoka, hari uri gutyaza. ஆடு மேய்க்க வந்தவனுக்கு Abashumba se kuki mufite agashoka? அவங்க ஆட்டுக்காக வந்து Aba baje gucunga intama. நான் புலி வந்து Ariko njye mba nazanye agashoka kugira ngo nk'igisamagwe cyangwa ingwe bitwatatse mite nkica. Bano barikanga. பெரிய மனுஷன் கூட Wakigorye ni ukuvugana na fande. ஒரு மட்டு மரியாதை வேணா. Ntabwo bafande we we we. மறுவாத எதுவும் இல்லாமையா கட்டையெல்லாம் Abafande turabubaha, niyo mpamvu twababonye tugahisha ibiti twari twatemye. Hey! அவங்க கண்ணு Iyo tuza kuba tutabubaha, ibyo biti twari kubisohora mu ishyamba mutureba. சும்மாவே மறுவாத. Icyo gihe twaba dusuzuguye inzego, nyagasani. நீ என்னடா ஆன்னு உக்காந்து Wowe urareba iki wakigorye? சிக்கிச்சே. Igisamagwe kirafashwe. என்ன பயமுறுத்துறியா? கட்டையில எங்கடா? Ibiti mwatemye biri hehe? கட்டையை பிடிக்க வந்தா Nari nzi ko waje gufata ibiti twatemye. நீ சட்டையை பிடிக்க தான் வந்தியா? None ndabona wifatiye ikora ryanjye, bihuriyeho ibyo bintu? Bano baraseka. Pushpa afunze umutwe, wenda kurasa we we we, ibeshye se ubundi. Ngo abantu benshi iyo bari hamwe ari benshi, umuyobozi muri bo ubundi ahita yigaragaza. Bamuyobotse afande. உன்கிட்ட இருக்குதா? Wowe ufite amasasu 6 niyo aba muri pistori gusa. இருக்குது. Hano twe dufite amashoka 60 y'abatemyi. கணக்கு பண்ணிக்க. Urarasa abantu batandatu, abandi 60 baragutema. சரவணங்களை பாத்தீங்களா? Nyakubahwa. முரட்டாளுங்களா இருக்காங்க. Bano bantu barebye amasura abona ko ari abarakari, ni abaribwe kabisa, ni abaryakari. Dore amasura, banakwica. இது நம்ம நல்லதுக்கு தான் சொல்லுது sir. Escort wakugiriye inama. எல்லாருக்குமே நல்லது. Mwumvire mutuvire mu kazi, twisigarire mu ishyamba ryacu. காட்டுல தான் சார் இவனுக்கு பலம். Bano baginga baba bakomeye iyo bari mu ishyamba, kuko baba bameze nk'inyagasozi. Ariko si ibiti barabisohora mu ishyamba gute? Turahabafatira. Abo ni abapolisi mere, bakabizana bakabipima ku biro, bakabishyura buri muryaka ariho bamubarira ewa. எப்பா சோமி ரெட்டி 20. Ibiro 21 mukubita esha, babakubita amafaranga yabo. Ni abaryaka ariho bapakira amakamyo hano, abijyana ahantu agomba kubijyana. Magendo zirakorwa. 25 kilo. Uyu we nta nubwo ajya kwishyuza, aba yibereye hano yityariza agashoka, avuga ati mbafashe. Dore wa mupampe we wamwomye inyuma. Muvandi, njye nzaguhora inyuma kabisa, nawe umpora imbere. கூடவே இருந்துட்டா Njye nzahorana nawe. என்னடா இருக்கு துண்டு? Ko nta kintu mfite se cyo kuzaguha? யா நீ? Ubundi urinde? அசல் பேர் கேசவன். Abantu benshi banyita Kesava. Ya. Ariko kubera urutoki rwanjye rwacitse, எல்லாம் மொக்கன்ட்டாங்க. abantu banyita ngo umusore watakaje urutoki. Wumva ikigoryi, bamwita Kesava. அசல் பேர் கேசவன். Banyita Kesava. இல்லையா? Ah, kubera nagira urutoki, abantu banyita ko ndi ikibura rutoki. Timber இப்ப முனிமா. Munima Dafu, uramwibuka wakoreraga? நீ ரொம்ப Yaravuze ngo uzaba umugabo w'igitangaza ngo cyangwa ubimbwa. எப்படியாவது துட்டு சம்பாரிச்சு Naravuze ni reka nzakoma inyuma, wabona uzaba umukire ukankiza sha. Muri make ugiye kumbera umupampe. உனக்காக நான் இப்ப போய் Muri make urifuza ko nyira kugira ngo nzagukize. Akusha abantu murikunda. எவ்வளவு தேவைப்படுதுடா உனக்கு? None se urifuza nko kuzakorera amafaranga yo gusubire mu cyaro? லட்சம்னா? 100,000, 100,000. தானா? Byonyine. சரி போய் முதல்ல அந்த 10. Genda ufate umushahara wanjye yarabawuguhe. Sawa, genda uwunzanire. Nta nubwo yabonye umupagasi nyine, ntabwo ariko ngombwa ajye kwishyuza, n'ubundi amenyereye kubaho nk'abakire. கூலி துட்டு இப்பதான் ஒரு கட்ட. Nari nje gufata umushahara wa Pushpa. யாரா அவன்? Pushpa ninde se? இந்த மரத்துக்கு. Uriya wicaye yarengeje akaguru ku kandi, bamubwiye ko ariko abakire bicara, uri kunywa n'ibaba. அவனே கூலி. Ndabona yigize nk'aho ari kuru cyane. யோ. Nawe uri umupampe we. கீழே உட்காந்துட்டு இருக்காரு, நேரம் வந்தா நே Umva, nubwo ubona yicaye munsi y'igiti, umunsi umwe nabona amahirwe n'igihugu azakiyobora. Umva umupampe wo ukuntu atangiye gutwikira bosi. Bakiri aho, bakiri aho, leta uyu arayibona. Mwanzerere zimwe dufite none imbunda nyinshi cyane zirenze izanyu, nta muntu uri buze kurokoka. Nagerageza kugira icyo akora turabarasa mwese. Mugumaho muri tubafunge, ntago mwamfunga. Musore yipasi inosho, kubita inosho leta, abarara nabo tubatemo we, tubatemo. Uyu musore arabagumuye inosho kuri leta. Hey! Kirazira ngo kuyibona ngo ugahagarara, kirazira. Iya barara bahita bacaho. Urebe filime barakurikira. Umva, polisi nigufata nta muntu uzigera uza kugutabara. Duca isheni bose, baca isheni bajya mu ishyamba. Umusore agufatira ingiga y'igiti hano. Rebe filime, bose birutse bajya mu ishyamba, gufatira ingiga y'igiti, ahita apanda hano, ayinaga mu modoka y'abandi, ya modoka yari ije gutwara ingiga z'ibiti. Uyu musore areba, urabizi, ahita akuzirikira ibiti neza, ahita atwara ikamyo. Ba nyiri ikamyo bari bayitaye. Njyewe ntago nacika niruka n'amaguru, ntago ndindushye, ntago ndindushye. Ba nyiri ikamyo bari bayitaye ngo batanabafatana amagendo. We magendo ntago yayisiga, ntago nasiga imari ariyo yanzanye. Bya bitara byirukankana, urabizi, dukurikira ufite imari, dukurikira ufite imari. Hey! Barakurikira, urebe. Hey! Yeah. Barakurikira umusore mu muhanda. Hey! Gutangira filime n'ubundi akantu ka magendo, yari akamenyereye no gutanga ruswa, kandi akayiha ruswa byabayanga akanabakubita. Polisi igeze hano ihura nawe ari kugaruka n'amaguru. Polisi yageze hano ihura nawe ari kugaruka n'amaguru. Muginga nimba ikamyo yihishe he? We we. Lorry எங்க? Ikamyo iri? என்ன sir? Afande. எப்ப பார்த்தாலும் சட்டம் Urashaka ikamyo cyangwa urashaka ikora ryanjye, ko ari ryo mbona uri gufata? Rekura wa muginga. போய் பேசிக்கலாம். Tujye kuri polisi si wo muganirira ibibazo se? Tujye kuri RIB yo mu Buhinde tuganire. காலு Mwimbariza mu muhanda, adahita arenza akaguru ku kandi aba yambaye kamambiri. Baje hano bakubita inzererezi, ikamyo nimba yayimize, bakubise imbobo, bakubise umurara, abapolisi barakubita ngavugaho ikamyo iriyanga kuvuga, aho kuvugaho bore iri napfa. Umukene kandi akeneye gutera imbere, barakubise bararuha. கண்ணு மிக்கிற நேரத்துல லாரியை மறைச்சாயா பொறுக்கி. Umuginga ikamyo yayiburishije imbere y'amaso yacu tumureba, ni mu ntoki. சரிங்கய்யா, நாங்க பாத்துக்கிறோம். Bikanzemo. எனக்கு இல்ல sir. Ayo mazi nari mbatumye isaha yanjye yaha abapolisi bagenzi be, ndabona aribo bananiwe. Arpa. Bakamenya ihero akira. சாப்பிடு sir. Inywa nyakubahwa. Iki kigoryi கட்டை எங்க மறைச்சு வச்சிருக்க சொல்லுப்பா. Ikamyo wayihishe எம்பா irimo ibiti. Bosi wanjye ntabwo yakwemera ko nkubwira aho ikamyo iri. Bosi wawe ninde? Bosi wanjye ni njye. வேலை வாங்குறவன் இந்த Nta muntu n'umwe wavukiye muri kano gace ka Chituru ndabona ngo ambere bosi. Bosi wanjye ni njye. போகவே இல்ல. Ntabwo ndagera igihe cyo kubona bosi ngo mwemere. We wiyita bosi, barakubise. Wiyita bosi ukanaseka, ntabwo ba polisi barakubise kiracyaseka, bagiyeho barakubita. அவன் நிறுத்த மாட்டான் சார். அவன் சிரிப்பை எப்படி நிறுத்தணும்னு எனக்கு தெரியும் sir. Undi waje yanakwicara ntageretse akaguru ku kandi, nu ubwe kandi nzabakirana ahita ashyira akaguru ku kandi, ngo bamubwiye ko ariko ingagari zicara ebana ntiwumure umugeni inywera. Case எழுதணும்ல, பேர் என்ன? Witwa nde? Pushpa. Banyita Pushpa. முழு பேரு? Irindi zina rya kabiri? Pushpa. Ye banyita Pushpa gusa, Pushpa Raja, nta rindi zina rya kabiri ngira. உங்க அப்பன் பேர்ரா? Izina rya kabiri akenshi riba ari iry'ababyeyi. Uba usanga umuntu yitwa Korode ariko wenda irya kabiri ari hey, Habyarimana, Twagirimana, ku buryo nyine akenshi usanga ari izina rya papa we. Uyu musore nta zina rya kabiri agira, yitwa izina rimwe gusa ry'imihanda. Nta zina rya kabiri ugira. Umusore yatangiye kwitekereza, eh? Izina rya kabiri riba ari irya famille. இருப்பான்ல, ஆமா, பேரு தெரியாதா? Nta zina rya kabiri ugira. என்ன யோசிக்கிற? Uri gutekereza iki? எங்க எல்லாருக்கும் தெரியும், உனக்கு தெரியாதா? Ko turi bwemere ko nta zina rya kabiri ugira. உன் அப்பன் பேர்ரா. Vuga izina rya kabiri wa kigoryi. ஏன் பேச மாட்டேங்கிற? Uratekereza ibiki kutavuga? Umusore yatangiye gusa nk'urira. Uyu musore yatangiye kwibuka akiri umwana, we na mama we bari kwirukanka mu muhanda. Bamubajije nimba nta zina rya kabiri agira, riba ari izina rya famille, ahanini riba ari iry'umutware w'umuryango, ubwo aba ari daddy. Silence. Aribuka bwa mbere bamujyana ku ishuri uriya musore. பேரு? Bakwita nde musore? Raju. Banyita Pushpa Raju. Raju. முழு பேரு? Irindi zina rya kabiri? Mulleti Pushpa. Moreti, banyita Moreti Pushpa. Mulleti. Papa we ninde? Bamwita Moreti Venkata. Umwana yaravuze ngo papa we bamwita Moreti Venkata. Hari abandi basore bahise baza kuri moto icyo gihe umwana agiye gutangira gardienne. என்ன வாத்தி? Ibi ni ibiki, diregiteri w'ikigo? என்ன சொன்னாலும் அப்படியே Abantu bose bazajya bavuga amazina ngo ya ba papa wabo ubyemere இருக்கிற பழக்கம் இல்ல. utabanje no gusuzuma ko ari byo. எங்க அப்பா ஒரு நாலு நாள் Kuba papa wacu yarigeze gusura nyoko wa cyana we அவனுக்கு அப்பனா ntabwo ari byo bivuze ko papa wacu wemerewe kwitwa umwana we. Umugore disi. தாலி கட்டினவளுக்கு பிறந்தவங்களுக்கும் Ntabwo uzi kumenya abana babyawe n'umugabo n'abana umugabo ashobora kuba yaragiye hanze agatera nk'inda ariko atabashaka. ஏதும் Ibyo bintu ntabwo uzi kubitandukanya. Uyu mugore, kuba papa wacu yaramuteye inda nk'indaya iri aho mu gasozi, ntabwo bisobanuye ko umwana we akwiye kwitwa izina rya papa wacu. நேர் வழியில பிறந்த Izina ry'umuryango riguma ku bana babyawe binyuze mu rugo, binyuze mu rugo. Hanyuma urwandiko bararuca. ஏய் வாடா. We wacana, ngwino hano. Aba ni abavandimwe bavuka kuri papa umwe, ariko uyu ni umwana umugabo wa papa yari yarabyaye mu gasozi. உன் பேர் என்னம்மா? Witwa nde? Mulleti Pushpa. Banyita Moreti Pushparaju. எங்க நைனா உங்க அம்மா பக்கத்துல படுத்து Kuba papa wanjye yararyamanye na nyoko பக்கத்துல எங்க ntabwo biguha uburenganzira bwo kuba waragwa izina rya kabiri ry'umuryango wacu. Nyoko yari nk'indaya. உனக்கு அப்பன் பேர் இல்ல. We nta zina rya kabiri ugira. பேரு வெறும் புஷ். Izina ryawe guhera uyu munsi ujye uvuga ko witwa Pushparaju gusa, Pushpa. இப்ப சொல்ல, உன் பேர் என்னம்மா? Witwa nde? Pushparaj. Witwa Pushparaju ryonyine, Pushparaju. What is up? Ongera uvuge abantu babyumve, witwa nde? Pushparaju. Umwana icyo gihe nibwo yatangira ibintu byo kuzamura intugu, baramwiyamye. Banyita Pushparaju. Guhera icyo gihe izina rye rya kabiri ryakuweho, yitwa izina rimwe. Ubwo nyine ubibwiye mu Buhinde ko witwa izina rimwe, bose bahita bamenya ukuntu wavutse nyine, ko daddy wawe na mama wawe hi manumve hakuno. அடிப்பாங்க சாப்பிட்ட பேசலாம் பசிக்குது. Barakwereka umupolisi umwe yamukuye muri burigade, ari babiri. டேய் Bamukuye muri burigade bamuzana hano, niho yari afungiwe. Bamuzanye mu karesitora n'abapolisi babiri. Ako kanya bakimuzana hari agatagisi kaparitsa. இவங்க தான் செஞ்சந்தன கடத்துற கொண்டாரடியோட தம்பிங்க. Bariya baje ni abavandimwe bitwa ba Redi bavukana, umwe yitwa ngo Kondaredi பெரும் n'abandi batatu. Uyu bamwita Kondaredi uje இது மூணாவது தம்பி jolly ready. Avukana n'undi witwa Jariredi. அவனுக்கு jolly. We witwa Jariredi we yikundira abakobwa, ni indaya. கண்ணு கழிஞ்சிருவான். Iyo aryamanye n'umukobwa rwose ukiri isugi, baryamana ijoro rimwe bugacya amujugunya. பொண்ணு பிடிச்சிச்சுன்னா மொத்த Ndetse gakunze gushaka abakobwa bari bafite nk'ubukwe, akabanza akaryamana nabo, bakabona kujya gukora ubukwe n'abagabo babo. நடத்தி நடத்தி வைப்பான். Nyagasani, ndetse ngo ajye yitabira n'amakwe y'abakobwa bagiye kurongorwa, பையன் akabanza agatanga inkwano no gutera abantu ubwoba ngo abanze aryamane n'uwo mukobwa, ubundi abone kumujugunya. Ni umuvandimwe witwa Redi twari tubonye, avukana n'undi witwa ngo Jakaredi. தம்பி சக்கா ரெட்டி. Uyu Jakaredi பேர்ல கொஞ்சம் மூளை niwe byibura ufite ubwenge muri bariya bavandimwe bandi. போது. Ni nawe wita kuri bizinesi zo kwimura cyangwa se kugurisha biriya biti twari turi gutema. ஐயே இவன் தான். Niwe munyabwenge wo muri famille yabo. Urebe nabo bari kutubwira. கொண்டா ரெட்டி. Bakagira n'undi mukuru wabo bitwa ngo ni Kondaredi. ஒரு காலத்துல பெரிய Niwe mukuru wabo, ariko we ni ikihebe. கலவரத்துல ஒத்த Hari imyigaragambyo yigeze kuba, yica abantu benshi cyane, தான் முக்கியம். ari kwihorera. நாட்டு வெடியோட போன ஆளு ஒத்த. Ndetse byaje gutuma buriramo n'akaboko ke kubera ubugome bwinshi yari afite. நான் யாரும் பார்க்க வர மாட்டான்னு நினைச்சேன். Ubwo abapolisi badufashe kandi ibiti, biriya biti wari ufite, ino famille niyo ya nyiri biriya biti watwaye ugahisha. Bano nibo ba bosi bakuru baje rero Oh. nibo bahaye ruswa abapolisi ngo bamuzane hehe? Mu kabari. இது இதெல்லாம் புஷ்பாவோட பிளான் தான். எல்லாம் நல்லா இருக்கீங்களா? Muri aho? நல்லா தான் இருக்கேன். Tumeze neza. Umusore ari kuri படிச்சாலும் கட்டை எங்க மறைச்சான்னு சொல்லலையா? Batubwiye ngo niwe uzi aho ibiti byacu biri. அண்ணா. Boss. ஃபர்ஸ்ட்டுக்கு சம்பளம் 5000 தான் வாங்குதீங்க. Mumembe amafaranga make. கிட்ட சொன்னா எனக்கு என்ன கிடைக்கும்? Bano bapolisi urumva mbabwiye aho ibiti biri nakunguka iki? Nanze kubibabwira. எங்க கிட்ட சொல்ல உனக்கு துடு வேணுமா கூலிக்கார பயல? Jolly. Uratubwira aho ibiti biri se twebwe ba nyirabyo? Bano ni ba boss. கேக்குற நீ. Turakwishyura ngahe? நான் என்ன கேட்டாலும் கொடுத்துருவியா? Mwe ntabwo mwama ayo nshaka. ஒரு 5 லட்சம் தானா? Ariko mupfe kunyihera 50,000 wiki barikanga. இவனுக்கு எதுக்கா காசு தரணும்? Kuki twaguha 50,000? போர்டு போட்டா எல்லாத்தையும் கக்க போறான். Twagukubita ahubwo ibiti ukavuga aho biri. இழிப்பு. Mwamukubita. ராத்திரி முழுக்க இதே சிரிப்பு தான். Twahereye nijoro tumukubita kugeza uyu munsi ari guseka, inkoni ntacyo zimutwara. கை வலிக்குதுன்னு நான் Twarambiwe, turekeraho gukubita. வேற மாதிரி இருக்கும். Jolly. Umva. அவன் உடம்ப கொஞ்சம். Reka banza tubwire aho ibiti biri. Uyu ni wa wundi batubwiye muri famille ugira ubwenge witwa Jakaredi. நாளைக்கு ஆகாது. Reka tumenye aho ibiti byacu biri, musore. நீ கேக்குற துட்டை கொடுத்துட்றேன். Turakwishyura amafaranga ushaka, ariko tubwire aho ibiti byacu biri. Biriya biti biba bihenze cyane. உனக்கு புரியாது. Ntabwo nababwira aho ibiti biri ngo mubyumve, muze mbajyaneyo. டா, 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 டா. Ikindi, கையை பூட்டி வச்சிருக்காங்களா? Tubwire bano bapolisi banyu bankureho amapingu. Ano mabanda baha ruswa abapolisi. Fail கேக்குறானா? Ntabwo wanjyana mu mapingu na hiti mfite, reka reka, ngiye se ndi mayibo? Asigaye afite n'abapampe bamwoza intoki. துட்டை வச்சுட்டு வக்கீல கூட்டாப்பா. Ikindi mwishyura ibyo nariye navo kuri bunkure muri burigade, sinsubira burigade. பேச தெரியுதா உனக்கு? Ariko uri kuvugisha uramuzi? தம்பிக. We nitwa Kondaredi. Mama. Nakwica nkagushyingura. அப்ப கட்டைங்க கேட்கறதுக்கு யார் கொண்டு போவா? கொண்டா ரெடியா? None se nunyica ninde uri bubabwireho ibiti biri? Eh? Bamushyize mu gatagisi. Kano gatagisi kaba gahenze mu biturage bya hariya byo mu Buhinde. Baza hano, kariya gatagisi ndagashaka. இவன் என்னடா இங்க கூட்டு வந்துக்கிறான்? Njye nitwariramo amabandi tuziranye yose. First time car இருக்கானுங்க போல கூலிக்கார பையன் போ. Umusore yabazanye hano ngaho. இழுக்க We mudukingurire, ntabwo tuzi kwikingurira. Aba yabyimbye yanze no kwikingurira umuryango. Ubundi niwe mukene ubayeho nk'abakire. Umunsi yabonye nk'amafaranga amenya azica abantu. Uramubona ariko n'agatwika bariho n'uburyo agenda, kandi aba yabuze nayo kwiyogoshesha ubwanwa, ariko aba ari ku gasesemi n'ingagari ku cyangwe gisa nabi n'umupampe we. Ikamyo iri heza, araseka. Reka bakwereke cya gihe uko yabigenje, cya gihe ubwo polisi yari imukurikiye. Umusore yageze hano hafi, yahabonye icyo twakwita nk'umugezi cyangwa iriba, ahita ajugunyamo ikamyo. Icyo bakoze, bahise bazana break down ihita izamuramo ya kamyo. Bino biti no kamyo itwaye birahenze mu nsheri. Dore ahantu umusore yari yatsimbye, ahantu umurara nk'uya pusika atsimba. கூலிக்கார பையன். Iyo. துட்டேண்ணா. ஏய். அண்ணா. கொடுத்துடுற. Mubishyura amafaranga yabo kabisa nkurikije ukuntu bitwaye. Umusore bahise bamukubita 50,000. Ubundi yakoreraga 5000 ku munsi, yakoreraga 1000. Kariya kazi bari bajemo ko gutema ibiti, wibuke bari babwiye ngo bazajya babaha 1000 gitaha, none ahise akorera 50,000. ஐயோ Muvandi, துட்டெல்லாம் கையில தொட்டதே ubwa mbere mbonye amafaranga menshi gutya. இல்லையே, கடன் அடைச்சிட்டு Amadeni yose wari ufite iwanyu mu byaro urayishyura. சரியாதான் சொல்லியிருக்கா. N'iwanyu basigira amafaranga afatika kabisa. உன் கூட இருந்தா சீக்கிரம் Nanjye mfataho nk'uduhumbi 10. நீ எங்கடா வர? We ntago tuguha lift. செஞ்சிட்ட பொண்ணையும் Jewe iyo ndyamanye n'umugore rimwe ntabwo nongera kumwiteza. எனக்கு Ni wa wundi batubwiye w'indaya. மாட்டானே jolly right. Kimwe nawe rero, ubwo icyo twagushakiraga twakibonye ari ibiti, ntabwo nongera kuguha lift igusubizayo. ரூபா எடுத்துட்டு Fata 1000 utege moto, utege bwa rickshaw. Yarasuzuguwe, arababara. Jewe ntege moto banzanye bamutaye ahantu mu byaro, bamujugunyira 1000 ngo natege moto. Babonye ibiti bashakaga, ntabwo bari bumuhe lift. ஏறி போயிடலாமா? Yarababaye. போலாம் நெல்டா டேய். Umva sha. இந்த மாதிரி வண்டி என்ன? Kariya kamodoka atwaye umuginga kagura angahe? கார மச்சான். Kariya ஒரு 5 லட்சம் இருக்கு. Kagura nk'50,000. லட்சம் ஆகுமாடா அது? Iriya modoka kenze igura 50,000. ஆகுதுல்ல? Irahenze cyane pe. போய் அதை வாங்கி Genda uyigure. Wibuke bamuhembye 50,000, ariko kubera agasuzuguro bamusuzuguye bakamutahana mu byaro, ibyo 50,000 bari baduhembye, yirengagije amadeni afite, ubukene afite, nta n'ayo kwiyogoshesha ubwanwa afite, ahise avuga ati: "Genda ugure iyo modoka uyinsangisha." போய் அந்த வண்டி வாங்கி Nubwo ari menshi ariyo twari dufite imbere n'inyuma, genda ugure iriya taxi bansuzuguranye uyinzanire hano. என்ன பேசிட்டு இருக்க? Muvandi, ngo iki? டேய் ஒண்ணுமே இல்லாத போக car Twaje hano nta n'atanu dufite, tuza mu modoka nziza. இருக்கும்போது ஆட்டோல போன None dusubireyo na moto kandi dufite amafaranga menshi batwishyuye. ஒண்ணு வாங்கி Genda ugurira modoka ntibazamenyere. கையில இருக்கிற துட்டெல்லாம் car Ningurira modoka nta n'atanu turi busigarane. மிஞ்சாத மறுபடியும் கூலி வேலைக்கு போலான்றியா? கார்ல போற. Ejo tuzongera tujye gukorera cya gihumbi, nta n'atanu tuzaba dufite. Umva. நான் இங்க Naje hano mu modoka, Nda. ndahakurwa n'imodoka nk'iyanzanye, ntazasuzugurwa n'abarezi. எதுக்கு இதெல்லாம் ஆ? Gusa ஆசை வந்துச்சுனா ntago ndi buve hano na metero imwe imodoka itaje. Bahise bajya kumugurira agatagisi kangana na kakariya bamusuzuguranye, ahita aza mu cyaro iwabo avugiriza amahoni nyine: "Ariko mwabakire mwe mugenda mumena amatwi y'abantu, murama mwumva abanyamaguru, twe nta burenganzira tugira." யாரா நீ? Atuka abakire, arebye abona ni umuhungu we, ni mayibobo ari kugenda arira igisheke mu modoka. ஒழுங்கா இரு. Amafaranga yose yari afite imbere n'inyuma yaguze imodoka, ku buryo ranci ubu ngubu ni igisheke, ariko batazamusuzugura. அக்கா. Pushpa, ninde urwaye lift? இதுக்கு மூஞ்செல்லாம் Ko mbona wanakomeretse se? சின்னதா அடிபட்ட Wari kureba udukomere duto mama, இவ்வளவு பெரிய ntabwo uri kureba ikimodoka kinini naguze. Mama arumira. அக்கா, வேலைக்கு போற Mwana wa car யாருதுடா? Kora akahe kazi katuma ugura imodoka mu munsi umwe mama? Karafashwe. அம்மா. Icara mu modoka, ngwino nkumvishe umunyenga mama, ntibakagusuzugure muri karitsiye. இது உந்துதா? Imodoka yanjye iba ari iyawe mukecuru. Yicaremo uyumve mwana, sindicara modoka kuva navuka. Yicaremo uyumve, yicaremo. நீ யாரு? Ewana tubanze tujye guha umunyenga. Umusore yahise afata mama we ajya gukata ahantu hari igipangu cy'abakire muri karitsiye y'iwabo, arabanza biyemeraho. மா. We, iriya modoka ni iyandi iri gukata hano nziza? Hari igipangu yaje kwiyemeraho, reka njye kureba. Kumbe mu gipangu aje kwiyemeraho ni ba bahungu ba bandi babyara runo rugo aje kwiyemera ari gukataho imodoka. Ni ukuvuga ngo ni rwo rugo rubamo umupapa wateye mama we inda, ariko bakamwanga ngo ni ikinyendaro, ntazabinjirira mu rugo. Ikinyendaro rero, uwo bitaga ikinyendaro, yaguze imodoka, yaje kwikaraga imbere y'urugo rwa mwanzi, bavuga ngo ni ikinyendaro, ntabwo bazigera bamwakira muri famille. Yaje kubikaraga imbere: "Si mwanyise ikinyendaro se, uyu muzinga w'imodoka mwari mwawugura se?" Dore bamwe bamwitaga ngo ajye avuga ko yitwa Pushpa, ntakavuga izina rya famille yabo. Iki barababaye. Car வாங்கினா காருக்கு வேணாம். Kuba yaguze imodoka ntabwo bisobanuye ko சின்ன என்ன? mufitanye isano. Reka ikigoryi ya muginga zikurya ifoto. Akigura imodoka yahise abanza ajya ku gipangu cy'abantu bamusuzuguye, ajya kuyakaraga: "Hari abaginga banyimye rifite umunsi naguze imodoka, nge nzabagonga cyangwa ngonga abana babo nk'ibirengesha." Niwo mujinya mba mfite. Uzi ikinyusi sha umuginga agura sha, barabasi. நீ சொல்லு மச்சான். வணக்கம் வணக்கம். பரவாயில்லையே மச்சான், 5 லட்சத்துக்கு காரோட சேர்ந்து மாவு ஏய். இருக்குது. ஏன்பா கார்ல வரக்கூடாதா? ஜகா Hakuno சொன்னாரு, கார்ல வந்திருக்கோம். Yahise aza ahantu yabyimbye. மச்சான், இப்ப நம்ம உட்கார ரேஞ்சில இல்ல பரவாயில்ல, மறுபடியும் கொண்டா எட்டி வந்தா எழுந்து நிக்கணுமே, அவ்வளோ மாவு அதெல்லாம் கொடுக்க முடியாதுடா. Hakuno எத்தனை லோடு சுப்பாரெட்டி? 10 லோடுண்ணா. Baje kwitaba muri ya famille. Gute polisi, polisi bita Govinda pa gute adufatira imodoka? Dore mukuru wa ya famille. Iyi famille ngigira abavandimwe batatu. Uyu mukuru w'uruhara wacitse akaboko. எப்படி போனாலும் பிடிச்சிடறாங்க அந்த ஆளு. அவனை தாண்டி சரக்கு கொண்டு போறது Biragoye ko twakongera kubasha gutema ibiti ngo tubyohereze uriya mupolisi ahari. இருக்கிறவன் லுங்கியை தூக்கிட்டு ஆடுற Uriya mupolisi, ariko namwe muri kumutakagiza mu gakabyo. ஹீரோலாம் இல்ல. Jewe rata akazi nagakomeza, uriya mupolisi kandi ntago yamfata. என்ன இவன்? Uyu ninde? கார்ல வந்த உடனே பெரிய ஆயிட்டேன்னு நினைச்சிட்டியா? Kubera ko uje mu modoka waguze, wa muginga, uri kumva wahabwa ijambo. Sohoka umuretse wa munyabwenge. நம்ம பெயில் எடுத்தோம்ல அந்த Uyu ni wa wundi twagiye gufunguza wari wahishe imodoka y'ibiti byacu, niwe uri kuvuga. Abandi bari kuvuga turiya mupolisi yakameje, ntabwo tuzongera gupfa kwiba ibiti. Ariko hari umusore uvuze ati nyamara ngiye ibiti nakomeza nkabibibira nkanabigezaho mushaka. சரக்கு எடுத்து வச்சுக்கிட்டு நம்ம கிட்டே Uyu ni wa musore wadukuyemo 50,000. லட்சம் கட்டையை கடத்துனதுக்கு இல்லைண்ணா உங்க மூணு பேரையும் ஜெயிலுக்கு போகாம காப்பா Biriya 50,000 rega ntabwo byari ibyo kuba nahishe iriya modoka, byari iby'uko nanze no kubavuga kuri polisi ngo batabafunga. எல்லாமே தெரியும் தானே உனக்கு? போலீஸ்காரங்கிட்ட அடி வாங்குறதெல்லாம் ஒண்ணும் இல்ல. Gukubitwa na polisi ntabwo birenze. இந்த காட்டை விட்டு கட்டை நவுத்துற ஆம்பளை இருந்தா முன்னாடி வா. Tubwire, hari ukuntu biriya biti wajya ubikura mu ishyamba ukabizana polisi ntigufata? கத்துறதுக்கு ஆம்பளை எல்லாம் தேவையில்ல ஒரு Umva, njyewe mfite ibitekerezo by'ukuntu biriya biti twajya tubikura mu ishyamba polisi ntinamenye ko byahavuye. பிளான் மேல தர்பூசணியும் போடலாம் வச்சுட்டு போறாங்க காய் தூக்குனா கட்டையை கண்டுபிடிச்சு. Ufashe ibiti ukabyiba hejuru ugashyiraho watermelon n'inyanya, polisi yabivumbura ko hasi harimo ibiti, bagufata. Govinda பையனா கோலி ஆடுற குழந்தை கூட. Ariko njyewe mfite umupangu w'uburyo uriya mupolisi Govinda na bagenzi be batabasha kumenya uburyo ibiti nabitwayemo. பிளானா? சரக்கு எப்படி ஓட்டுறது நீ எங்களுக்கு சொல்லி தெரியும். Sawa, tubwire, ibyo biti urashaka kujya ubijyana nka magendo gute bigaca kuri bariyeri ntibabimenye? நாய். Baramuseka. சொல்ற பாக்கலாம், கேப்போம் கேப்போம். Vuga se igitekerezo ufite. ஊரையே கூப்பிட்டு நக்கறதுக்கு இது Kuvuga igitekerezo cy'ukuntu tuzajya tujyanamo ibiti bano bantu bose bumva, byaba bimeze nko kubibwira isi yose. Hano haba harimo abagambanyi, abagenda bakabibwira abandi. Ndabibwira bosi wenyine. இப்போ எங்களே வெளியே Wa kigoryi, udusanze iwacu none ngo dusohoke ubwire bosi we mwe muretse. டேய், We. நீ சொல்றது நல்லா இருந்தா சரி, இல்லனா கொண்டாடி கணக்கு. Ibyo ugiye kumbwira nintabikunda turaserera. Mwese musohoke numva. Uno musore sha wabona afite igitekerezo. Buriya abakire barabizi ko ibintu byamucanze. Utagomba gusuzugura umuntu ngo nuko ari umukene cyangwa icyo, ugomba kumva igitekerezo cyari igihe usanga ari cyo wari warabuze. Cyane ibitekerezo by'abana bakiri bato buriya nibyo njye mba nshaka. Yaje kwicara hano na bosi baganire, abandi barasohoka bajya kunywa amatabi. Araza abwira bosi: urabona biriya biti byawe dushobora kuba twafata amakamyo yajyaga bitwara, noneho biriya biti tukagira gute? Tukajya tubiseseka mu modoka, noneho imodoka tukayisudira, imodoka tukayishyiramo uburyo ki n'iki n'iki. Urebe ukuntu umusore yatangiye kubwira bosi we: fata amakamyo yawe yatwaraga biriya biti, amakamyo tuyuzuzemo ibiti, ibiti nibimara kuzuramo hejuru dushyireho ikindi kintu cy'icyuma tuhite dusudira. Gusudira birahendutse. Nitumara gusudira turenzeho ikindi, nitumara kurenzaho ikindi hejuru tuhite dusukamo amata, bimere nk'aho ari imodoka itwaye amata kandi hasi harimo bya biti bimeze nka zahabu. Ahita ashyiraho witi mubona, ariko ibitekerezo byarabifite. Barakwereka abasore batangiye gucora bariyeri bakazicaho. We, muhagarare! Umusore baramufashe. Mumusuzume sha. சந்தேகப்பட்டீங்களா? Afande, mwanyetse kweli? எல்லாம் நான் வந்துட்டேன். Nyuma y'uko nkubise Ntajya. ibintu byo gutwara ibiti mu buryo butemewe narabiretse. Twagiye kwifatira akazi muri rwa ruganda rucuruza amata y'Inyange, niyo dusigaye twicururiza. இருக்கு sir. Hey, na za Nyabisindu byose. கைது செய்வியா என்ன? Ah, ntabyo kongera gucuruza amagendo kabisa, Ahubwo- ahubwo சாருக்கு சாப்பிட கொடு. Mwakire, reka mbashimire, dore mwaranadufashije. Abasigira utuntu turyohereye be barye, mwakire. தந்துரு தந்துரு, எல்லா சரக்கையும் இவனுக்கு தந்துரு. நீயும் கிட்ட இருந்து பாத்துக்கோ. ஏன்? ஆ? Umusore yatangiye guhembwa neza. எல்லாத்தையும் பாத்துக்குவேன். அதுக்கு எனக்கு எவ்வளவு கொடுப்பீங்கன்னு சொல்லுங்க. உன் ரேட்டு தான். லோடுக்கு 5 லட்சம், சரியா? 5 லட்சம்லாம் வேணாம். ஒரு Tugiye kujya tukwishyura 50,000 buri uko uzanye ibiti. 50,000 njye ntabwo mbishaka. 4% தான். Muzajyamo 4% k'ibyinjiye. 4%னா 4 லட்சம் தானடா. 4% ariko ni 100,000, ni 40,000, kandi twari twemeye kuguha 50,000. Wumva amagambo y'umusore yarababwiye ati aho kugira ngo mujye mumpemba 50,000, mujye mu 4% imigabane y'ibyinjiye bihura n'40,000 aho kumpemba 50. எனக்கு தான் நட்டமாகும். Uzaba uhombye. சரி, நீயே வச்சுக்கிட்டு. Nta kibazo. Percent ni- Jewe mwimpa umushahara, munyihera imigabane ihwanye na 4%, iby'umushahara mubireke. என்ன மச்சான் இப்படி சொல்லிட்ட? Bro, kuki utekereza gutya? தரேன்னால. Bari bagiye kwishyura 50,000. அதான் 1 லட்சம் போச்சு. Akaba ariyo bazajya bakwishyura, ariko urashaka ko bazajya baguha imigabane, kandi iyo migabane izajya iba ihwanye n'40,000. Kubera iki? ஏய், We, அஞ்சு லட்சத்தை iyo umuntu akwishyuye umushahara w'50,000, நான் வெறும் icyo gihe uba uri umukozi, uba uri umucakara we. அதே நாலு Ariko iyo aguhaye imigabane, niyo yaba ariyo mike, partner. Muba muri abafatanyabikorwa. Uba nawe uri boss, ntabwo uba uri umukozi w'icyo gihe, muba muri abafatanyabikorwa. நானு Ubu nanjye ndi umufatanyabikorwa w'abakire bitwa ba Kondaredi. Apana kuzongera kunyita umukozi wa Kondaredi ngo bampembe 50,000. Bagiye kujya banyita ko mfite imigabane muri kampani yabo. Ubu nanjye ndi umufatanyabikorwa, uri kumva? Ariko umusore ko afite imitekerereze y'abakire. இப்படி பார்த்துட்டு இருக்காங்க. பறவை. Barakwereka abantu baje hakuno. எந்த பறவை கூவுறதுக்காக. Hano habaye iki? அதான் மச்சான் அந்த Hano hari umukobwa wanze gutanga amata பொண்ணு. ngo mpaka abonye igisiga gicaho nibwo ari butange amata. இதுக்கு மேல வேலை இருக்குது, பறவைக்காக உட்கார்ந்து இருக்குது. Umukobwa utuwe hano niho baza gufata amata, ubundi munsi bakagenda bakajya gushyiramo ibiti. Yari- None basanze umukobwa umva, umukobwa utanga amata hano ni umukobwa wanjye, ni umusaza bakora. அப்படியே எங்க அம்மா மாதிரியே இருக்கா. ஸ்ரீவல்லி, டேங்க்ல பால் ஊத்தட்டுமா? வணக்கம் சார். வணக்கம் சார். Iminsi yari icumye, ariko urabizi afande, uretse turebe izi modoka zihora zitwaye amata. Danamu- Aya mata nywebwa nande ko iyi karitsiye hari iy'abasinzi? Kubita hejuru harimo amata, kubita munsi hasa nk'harimo ibintu biremereye, wagira ngo ni umucanga. Palkova மேல பாலாட்டம் இருக்குது. Hejuru ndi kumva harimo amata pe. Amata இருக்குது. Hasi ariko harimo ibiti. எனக்கே பால்கோவா கொடுக்குறீங்களா? Musigaye muhisha ibiti munsi y'amata. Bahita bacaho barabafata, babazana hano. மன்னிச்சிருங்க sir. Sir sir, இனிமே இந்த மாதிரி பண்ண மாட்டேன். Papa wa mukobwa n'undi mugabo. Sir, Pushpa சொல்லி தான் சார் செஞ்சோம். புஷ்பா Twe turi abakozi. Sona. Ibi byose ni Pushpa udukoresha. உன்னை விடணும்னா ஒரு வழி இருக்கு. Kugira ngo mbababarire mwembi mfashe. இத்தனை நாள் புஷ்பா சொன்னது கேட்டல்ல? Muri iyi minsi mukora ibyo Pushpa bababwiye, nanjye mugiye gukora icyo mbabwiye kugira ngo ntabafunga. Ni papa wa mukobwa n'urundi rugabo. Kwereka hakuno hari ahantu bagiye kwerekana filime. Abahindi iyo hasohotse filime nshyashya bagiye kuyireba, imbere ya salle baraza bakabyina, bakinjira, hakaririmbwa indirimbo y'igihugu. Filime ni umuco wabo. Abakecuru, abasaza bakaza kuyireba. Ba bakobwa baje hano basanga amatike yashize. சொல்லிட்டு வந்துட்டோம். Hasi turareba filime gute? Harya nimwe b'abakobwa mucuruza amata? வாங்கிட்டீங்களா இல்லையான்டா. வாமே. 5 ரூபா ticket. Umva, amatike yabuze kandi turashaka kuyagura, yashize. இருக்காதா? எவ்வளவு உங்களுக்கு குறையுது? 400 ரூபாய் குறையுது. அப்படியா? அந்த துட்டை நானே உங்களுக்கு Okay, reka mbongerere amafaranga mujye kugura amatike nubwo ahenze. உன் ஃப்ரெண்ட் இருக்கல்ல? Ariko inshuti yanyu Sirivari வந்து என் ஃப்ரெண்ட் amusaba ko basi azareba umuhungu wacu நீங்க Pushpa inshuro imwe. வா கொஞ்சம் வா, வாடி. அந்த புஷ்பாவை லுக் ஒரு ஒரு Va, kugira ngo baduhe amafaranga yo kugura amatike nuko uzareba Pushpa basi rimwe. Karmala. Pushpa ninde se? Wa musore uhora yarengeje akaguru ku kandi, ntabwo umuzi? Niyo rogoye. அதுக்கு பேரு கேசவா, அது நானு. ஒரு சொல்ல நீ உங்களோட கலர் தான். Nimba mushaka amafaranga yo kureba filime, நல்லா இருப்பாமே. ni abakobwa. குறைஞ்சு போச்சு. So ubwo filime ari iya Chiranjevi. அந்த அளவுக்கு இருந்தா Ndabyemeye, Chiranjevi sha baramukunda. Filime yasohotse ngo ni iya Chiranjevi. இந்தா. எவடா அவ? Dore sasa aho ngaho bari neza bari kurebera filime, cya kigabo, urabona rwa rugo rubamo abavandimwe batatu bavukana bitwa ba Redi, aribo bakoresha bande ba Pushpa. Cya kindi ngo gikunda abakobwa, kiryama n'umukobwa rimwe ngo kikajugunya, ngo niyo yaba afite ubukwe n'ibiki, kiri hano kiri kumureba. Kari agakobwa kari keza. யாருண்ணா அந்த Eh, தெரியலண்ணா. Kari agakobwa ndagashaka, ndamusabwa, buriya ndamusaba. ஏன் ஏன் பண்ற? லுக்கு விடுறேன்னு சொன்னேன்ல. Umva, amafaranga tubaguriye amatike, ejo ugomba kureba Pushpa ukanamwenyura mu gake kugira ngo we muransubize amafaranga yanjye. Oya, azabikora. Reka turebe filime ya Chiranjevi. Bagiye kureba filime. கூட்டம் என்னன்னு வச்சுக்கோப்பா. Umukobwa bamuguriye itike, tugomba kuzihangana ukareba uriya musore ukanamwenyuramo. அபிஷேகம் செஞ்சா Umusa அந்த பொண்ணு உன்னை லுக்கு விடணும். Nishyuye padiri wahariya ngo adusengere ku rusengero ஏய், kugira ngo uriya mukobwa azakurebe aseke. Kumbe cyishyuye umukobwa ngo azamurebe aseke. பூசாரி சொன்னது நடக்குது, ஸ்ரீவல்லி வருது. Umukobwa yaje mu rusengero. வந்து வந்து என்ன பார்க்கவா போகுது? போலாம் வா. எங்க போறது? பாரு பாரு, நேரம் ஆகுது. We, dore Pushpa ni bogani wa musore wamurebye ugaseka. வேலைக்காக தான் அந்த பொண்ணு, எனக்கு தெரியும், போலாம் வா. 1000 ரூபாய் வாங்கி Murebe, baraye batwinjije muri filime, murebe useke. Abahinde babuze filime banapfa, bakunda filime jawe. உனக்கு என்ன? அடியா? Murebe useke. இதுதான் கடைசி வாட்டி, இந்த தடவை அது பார்க்காம போயிட்டு Uyu munsi uriya mukobwa nande dukira ngo ndebe, ndahita muvuga nshaka undi tuzakunda. பார்க்க வேணாம், லுக்கு விடு. Umva, ari bukurebe wana. Kumbe inshuti yagiye kwishyura ngo bamurebe kugira ngo atababaza umuvandimwe. Murebe se agakobwa, dore karamureka, reba gatese ni nk'inturumbutsi. Arandebye, mumbe barandebye. Siliveri ari kundeba, yewe yewe. ஒரு கசிரிய. Musekeremo gake nyine yishime, dore yaraye yishyuye tureba filime. துட்டு வாங்கிருக்கோம். Mwenyuramo gake aseka atese sha. சிரி. Aranansekeye, umunshatse nakwipfira nsigaje iby'ijuru. 1000 ரூபாய் புதுசு இல்ல. E. சீக்கிரம். Aransekeye we, twigendera, yabashizemo ayabashizemo. அது நான் அவ்வளோ Igihe cyose nagiye kumurebera ntiyajyaga ndeba, none uyu munsi ntanabikeneye mbindukiye mbona ari kundeba nansekera. கூட்ட பொண்ணா லுக்கு. Ndamwifatiye, uziko yari ari guseka wa. இல்ல. Ni. நான் என் மேல அதுல Arankunda, abakobwa ngiye barankunda. Ahubwo tujye kumuvugisha iwabo mite mba n'inkwano. இந்த மாதிரி விஷயத்துல அடங்கிதான்டா போனா. Umva, bumuretse ariko bumuretse. தெரியாதுடா. Wijyayo, wijyayo. உனக்கு ஏன் சீவல்யே? Umukobwa ari hano, mbonye unsekera kivayo. ஏந்தி என்ன பார்த்து? Kuki wari uri kunsegera bebizo, eh? எனக்காக தான். Urankunda, eh, mon bébé? உனக்கா யார் சிரிச்சது? Ngiye ngukundira iki? என்ன பார்த்து பார்த்து. Kuki se wandebaga ugaseka? தான் வந்து சிரிச்சேன். Nagusekeye kuko banyishyuye. Ninde wakwishyuye? நான் சிரிக்கலன்னு தான் நீ புலம்பிக்கிட்டு. Kubera nakurebye utangiye kwiyemera nkaseka. நம்பிக்கிட்டு போயிருந்தா. அதான் உன் ஃப்ரெண்டு கேசுவேன். Inshuti yawe Kesava yaje iranyishyura ngo ngusekere, niyo mpamvu nagusekeye. ஏன்டா பாப்பா சிச்சன்? Bivuze ngo iyo bakwishyura uraseka. அதனால என்னப்பா, சிரஞ்சீவி சினிமா பார்த்துட்டோம். Nari nagiye kwirebera filime ya Chiranjevi, aranyishyurira ndayireba. Go. Iyo filime rero ntari போவ twanyweye n'ubufanta dusigarana nka desi. போ, ஒருக்கா வந்து சிரிச்சிடேன். Ahubwo n'ejo nazaza nkagusekera ubaye ufite ikindi 1000. 1000 ரூபா பூசஞ்சா. Mva umukobwa, ubaye ufite 1000 naza nkanagusekera n'ejo rwose. மாண்டி மூட்டை கட்டானே. Gigigigi, ndasuzuguwe we. Abakobwa basigaye mbishyura kugira ngo bansekere kwe, ndazimye. Dore cya kigoryi kiramusuzuguje, ariko uzi kugira ngo umuntu agusekere kuko wamwishyuye sha. ரசிகன் தெரியுமாடா, அந்த புள்ள என்ன பார்த்து. Akurura ikigoryi, vayo hano umbwire ukuntu ujya kwishyura abakobwa ngo bansekere. Nari nzi ko ndi iboga. அழகான பொண்ணை கஷ்டப்படுத்தி. Ntabwo nari nzi ko nsuzuguritse bigeza. என்னடா நானு. Natwe tumeze nka Jarire di bosi wacu wishyura abakobwa ngo aryamane nabo. காலி ஆயிடுச்சு. He, nka mikorojene. சுத்தி ஆயிடுச்சு. இது இதுக்கெல்லாம் எவ்வளவு? Wamwishyuye ngaho ubundi ngansekere 1000. Wamwishyuye 1000 aransekera. சரி. Noneho nubwo kugura ari bibi ariko கெட்டு போச்சு. N'ubundi namaze kuba mubi, nasebye, watanze 1000 byagaragaye ko ngura nsumba. முத்தாத்தா இவாதான் கேளு. Ejo uzamuhe 500 none hanansomesha, n'ubundi byose ni kimwe. ஏண்டா? Ejo uzamuhe 500 anansome. இல்ல மச்சான். Urumva kugura ukuntu bigenda bizamuka mu nzego. நீ தான் எல்லாத்தையும் முடிச்சு வைக்கணும். Nimba muhe 1000 akansekera, muhe 500 ansomesha, ubwo agacumi nawe urumva ibizakurikira. போய் 5000 ரூபாய் பூஜைக்கு சாமான் வாங்கு போ. Naribi afandi. 1000 ton syndicate சரக்கு. Umva se, bari abantu bafite sendika itwara amakamyo menshi cyane y'ibiti ibihumbi n'ibihumbagiza, bafite ihuriro itwara amakamyo menshi. சுமார் ஒரு 200 கோடி இருக்கும். சென்னை போகாம Amafaranga agera kuri hafi miliyoni zigera muri 2. அந்த மங்களம் சீனம் பதுக்க வைக்கிற இடத்த அவன் Mangara na Senu, bivugwa ko ayo mafaranga muri sendika yabo ari utwara amakamyo menshi akayinjiza. Reddy கோடம் ஒன்னத்துல தான் அவ்வளவு இடம் இருக்கும். Ngo bafite ahantu hari ahantu ngo bagiye guhisha ayo makamyo yabo afite ibiti byinshi cyane bihagaze amamiliyoni n'amamiliyoni. Rebe dore ahantu ibiti babizanye. உங்க சரக்கு வந்துச்சுன்னு நீங்க எனக்கு ஃபோன் பண்ணி Ayo makamyo naramuka ahageze uzaturabure, twebwe nk'abapolisi muturya kara tuze tuyafate, n'ibyo biti bihagaze amamiliyoni n'amamiliyoni tuyafatire rimwe. லட்சம். Mwese nzabishyura 50,000 50,000. Ni papa wa mukobwa n'undi musore wari wafashwe na polisi. வணக்கம்மா. Dore ngaba. நல்லா இருக்கியா? ஆ நல்லா இருக்கேன் மாமா. None ubu iburyo ba bantu bacuruza ibiti, uyu mugabo niwe twari tuzi Redi, ariko afite n'abandi nawe ngo bakora nabo muri sendika yabo y'abantu nyine bakora amagendo yo gucuruza bino biti bihagaze amamiliyoni n'amamiliyoni, bafite stock bakozeho ibiti byinshi. என்ன விஷயம்? Sire, none iki kikuzanye hano? Dore urundi rugabo rwawe. பண இடத்த பிடிச்சிருக்கே. Hano hantu ni heza konda Redi. இடம் ரொம்ப நல்லா இருக்கு. Hano hantu heza ho kuhahisha ibiti byacu. இதான் மங்களம் scene. Uyu bamwita Mangara Seno. செஞ்சந்தன சிண்டி. Uyu niwe bosi wa sendika Tate. yo gucuruza amagendo ya biriya biti. இருந்தாலும். Arenze kuri Kondare D. இந்த கட்டையை எல்லாத்தையும் 15 check post Kuko uyu niwe mugabo wenyine ushobora kuba yacisha ibiti kuri bariyeri zigera kuri 15 bikagera ku mwaro wa Chennai. Ibyo biti bakamwishyura amamiliyoni n'amamiliyoni, bikoherezwa mu mahanga. Bivuze ngo ba bandi ba Kondare D batwara ibiti bakabitanga. இருக்க முடியாது. Uyu mugabo ni umwicanyi, ugerageje kumumenyera aranakwica. Mbega abandi bazana ibiti bakabishyikiriza uno mugabo uyoboye sendika y'abantu bose bakora amagendo. Uyu niwe ufite ubushobozi bwo kwambutsa ibiti akabigeza ku mwaro, ku buryo ibiti bijya mu bihugu hirya no hino. சரக்கு மொத்தத்தையும் என் கடன் கொண்டு வந்துட்ட. Kaur Reddy தெரியும்ல? யார், நம்ம கௌரிடா? அவன் சரக்கு விஷயத்துல தில்லுமுள்ளு பண்ணான்னு. Wa muginga namwirukanye wadukoreraga, nkeneye undi muntu uza gucunga ino stock. அவன் போலீஸ் கிட்ட சொல்லிட்டா? Kugira ngo polisi itazamenya n'aho duhisha ibintu byayo. அதனால தான் Stock y'ibiti byose twari dufite muri sendika niweho nyizaniye. சரக்கு பத்திரமா இருக்கணும். Bizatwara iminsi kugira ngo ibi biti tubyohereze muri Chennai, ubirinde neza. பேசுற பாவா, கொண்டாரடி மாமா மேல நம்பிக்கை இல்லாம தான் சரக்கு நேரா இங்க Ese kuri kubimubwira nkaho twamuzaniye ibiti tutamwizeye? ஜால் ரெட்டியாச்சே. அந்த ஜால் ரெட்டி எப்ப பார்த்தாலும் பொம்பளை பின்னாடியே சுத்திட்டு இருப்பான். அவனை Ikibazo, wakarinze ibiti ngo ni Jarare D, ngo yirirwa mu bakobwa, yagiye gushaka abakobwa aryamana nabo, ntabwo ari umuntu wo kwizerwa ngo yarinda ibiti byacu neza. நாம குழிய நாமளே வெட்டிட்டு தான்டா. Ntabwo mwizeye kabisa. Police எவ பின்னாடியாவது கோவிந்தப்பா வந்தான்னு வச்சுக்கோ. Bivuze ngo uriya musore murumuna wawe, kubera ukuntu akunda abakobwa, ntabwo yarinda stock y'ibiti byacu, kuko abapolisi bashobora no kumutega umukobwa bakamenya aho ibiti byacu biri. இங்க இருக்குன்னு புடிச்சிருவான். Ni ikibazo. இந்த சிண்டிகேட் வேற என்ன நம்பி ஒப்படை. Kuba sendika yacu, ihuriro ryacu ryanyizeye rikampa bino biti, ngomba kubirinda neza. கவலைப்படாதம்மா. Ntimuhangayike. புஷ்பான்னு. Ubu dufite umusore witwa Pushpa. Rega. Niwe ndi bubwire akarinda bino bita pana murumuna wanjye. Ura poli- Yaguze n'akamodoka, aza guhura n'abakire afite akamodoka ke, batazanamumenye. Uyarebye ikibiriti cyamushiranye, hari uwahise ucana ikibiriti. Uyu ni undi bosi mukuru, agiye kubonabona hari ururara rwinjiye runywa itabi imbere yabo, barikanga. Uyu muntu uzanye confidence ninde? Ni umurara. Bosi arareba, uyu mubosi niwe mukuru kurusha abandi bose yakoreraga. Ahita avuye: "Bosi, nari mbonye imeci yanagushiranye, reka nkudomekere." Adomekera abakire, kandi abadomekera yabanje kwidomekera kugira ngo batazanagira ngo abahakwaho ni bagenzi be, we niko ababona, aramudomekera. Ariko iki kigoryi ni icyayi ko ntari nkizi, mbona asa nk'umukene akaba afite confidence y'ingagari. ஏன்னா இந்த பையனை பத்தி இன்னொரு தடவை விவரமா Nzakubwira iby'uyu musore nyuma. வேற எதுவும் இவனை பத்தி Nimba ari uyu musore uzambwira ibyo, wikwirirwa ubimbwira, ndabona akazi yagashobora. வர கொண்டாரெடி. Reka ahubwo nigire mu bukwe. சீனான சரக்கு 2 நாள் நம்மகிட்ட தான் இருக்கும். Umusore niwe bagiye gusigira iriya stock ayirinde. லேட்டா. Ni ibiti byinshi cyane bihagaze amamiliyoni n'amamiliyoni, birenze twa duti yari asanzwe acuruza bakamuha ibihumbi mirongo ingahe by'imigabane yaguze. Bamusigiye stock y'ibiti ibihumbi n'ibihumbagiza bihagaze amamiliyoni menshi cyane. அந்த கௌரடி விஷயம் என்னாச்சு? அப்படியே காத்துல விட்டியா? எப்பவும் ஆகாசத்தையும் இல்ல மாமா, அப்பப்ப கொஞ்சம் நிலத்தையும் பார்க்கணும். Bahita bacaho. என்ன விலை இதெல்லாம்? அதுக்கு உரங்குறலாம் வேணாம். Abahinde barya ubugoro, nicyo kintu cya mbere bazwi. Bacaho. அண்ணா. Vandi. கொஞ்சம் அங்க பாரு. Hano harimo iki munsi y'ubutaka? Reba hano, ubutaka buri kubyina, hari ikiri munsi y'ubutaka. Kumbe uwari ushinzwe kurinda stock bamusanze hano, barabanza baranamwica. வேணாண்டா மௌலிசு, இவன் என்னோட தம்பி மாதிரி. Umva, uwo yari nk'umuvandimwe wanjye, sinshaka kumubona umwica. எடுக்காத. Reka tumushyingure ari muzima, tutamubona ari gupfa. Ngo ubwo baba bamwubashye, ngo yari nk'umuvandimwe, twimwica tutabona umurambo we, reka tumushyingure apfe tutamureba. இந்த மோக்லிஸ் எதை செஞ்சாலும் சரி. Mugareshi buri gihe akora akazi ntakarangize, zana imbunda nkamurangiriza. Iki kigabo nacyo ni ikigome. Hey! Bagabo, nta mikino. இந்த கருமம் நம்ம இடத்துல எதுக்கு? தூக்கி Uyu murambo mwiwushyira எடுத்து ahantu twibikira stock yacu, mujye kujugunya. Wibuke uyu bamuhaye ruswa ngo aze kubwira polisi, baramuha ruswa ntibanamufunge, aze kubwira abapolisi ahantu stock y'iyi sendika ibitse y'ibiti, kandi uwo barindishije stock n'uyu. மச்சான். Dore nawe aho yibereye. ஏலம் போட்டுக்க மச்சான், மணக்கா. Tuno tuntu turatumumura neza mu kanwa. இருக்குதுடா. Wenda gafite n'ubundi kari butume mpumura neza mu kanwa, ku buryo ninsoma umukobwa ari buze kwemera. Babwiye umukobwa ati: "Turaguha 500 uze usoma umuntu, nimba baguha 1000 ukamusekera." Rega buriya ngo ibiciro nibyo muba mutarazamura, ariko nta muntu n'umwe mu Buhinde utari ku isoko mu Buhinde. எதுக்கு மே புஷ்பா மே Umva, பரவாயில்ல uriya musore ni ibogari. Kuba wagenda ukamuha akabizu kamwe akaguha 500, waba uhomba iki? Nuko abakobwa b'inama bababwira inaha mu Buhinde, baba bari kubwira bagenzi babo. விலகு வா மே Genda umuha akabizu aguhe 500, wana ntukabe ikigoryi. Habona uzatera imbere ute muri iki, sorry, muri buno Buhinde? நான் வந்து தரவா? We araje abaha akabizu, umuhe 500, ntari 500 se wabitora? இது வந்து முத்தம் கொடுக்கணுமான்னு கேக்குது. சே, எங்க இருந்துடா புடிச்சுன்னு வந்த இதுங்களெல்லாம்? ஏமா இதை முத்தத்துக்கு லேட்டா தமிச்சு. We mumwohereze vuba, mumwohereze vuba. மே மூட்டு வா. டேய், வந்துட்டு இருக்கா மச்சான், வந்துட்டு இருக்காடா. Urebe. சின்ன ஒண்ணுதானே மே, நான் இங்கே இருக்கேன் போ. Umukobwa bamuzana mu modoka ngo aje gusoma umusore, bamuhe 500. Njyewe urw'igikundiro, njyewe nzasomana n'umuntu tuzashakana, ariko nabyo hari igihe ntabikora. Biriya bintu ni amafuti rwose. குரு குரு குதிக்கிற அப்படியே போட்டா சொல்லு. Iminwa niyo kunywa akantu, ntabwo ari iyo gusomana. Reka, reka, reka. செய் உனக்கு. Numva. வேணாம். Winkoraho, winkoraho. இது என்னது? Ese ko utangiye kunkanga, ndi buguha yanjye? என்னது? Ni ibiki? Ni utuntu nyine duhumuza mu kanwa two kugira ngo ningusoma. இங்கதான் வைப்பேன். இங்கயா? இங்க முத்தாத்தத்துக்கு எதுக்கு 5000? டேய் கேசவா, டேய். புட்டு தொலைக்கிறோம். ஆ, சரி, ரெடி. Uriteguye? பேசுறதா இல்லையா? என்னத்த பேசுறது? துட்டு குத்துது முத்தத்துக்கு மட்டும்தான். Si wemeye gufata amafaranga ngo unsome? Ready. Nsoma vuba. Ndebere kararira. ஏன் அழுத? Nari nzi ko byoroshye, inshuti zanjye zibimbwira, none ndabona bikomeye. Njye nari nzi ko ubundi umuntu wa mbere nzasoma. Wivuga ngo nyinyinyinyi, vuga nkumve, vuga nkumve. Njye nifuza kuzasoma umugabo wanjye twashakanye. அவன் எவனுக்கும் முத்தம் கொடுக்கறதுக்கு. Ariko njye nanakubera umugabo tugasomana, hari ibiza. ஏன் அழுகுற? Kuki wafashe amafaranga yanjye uzi ko utari bunsome? Rekera aho kwiriza. We bamufashe ku ngufu hano, baza ngwino tugende kitanagufata ku ngufu. எதுவும் செய்யல மச்சான். We nta kintu mugize, nta kintu mugize, nta nubwo namukozeho, yikwiriza. சிவலி கேளு, சிவலி எதாவது நினைச்ச? Babwire ko nta kintu ngutwaye. ஒரு முத்தம். Tukohereje inshuti yacu, none utangiye kwifata ku ngufu, wakigoryi we. Hejuru ya 500 gusa tunabitware twigendere. Baturusha ubwenge. பொண்ணு காமா. Barabuturusha. அது சீவலியா இல்ல சீதேவியானே தெரியலையே. அது மூதேவி மச்சான், அந்த முத்தை அதை கட்டி போடுறான். Umuginga ngo azasoma umugabo we gusa நான் kandi twamwishyuye akayafata. கட்டணும், புசுனாகணும், என்ன ஆனாலும் சரி, அந்த முத்து தான் நான் தான். Okay, nimba bisaba kumusoma ko umuntu ashakana nawe, Ada. nzashakana nawe, nabyo ntabwo bigoye. Urebe filime, dore stock y'ibitahani iri ni ibiti byinshi, umusore niwe babirindishije. ஏன் இது கட்டையெல்லாம் இன்னும் இங்கே இருக்கு? ராத்திரிக்குள்ள செக் போஸ்ட் தாண்டிக்கணும்னு சொல்லிட்டு போனல. ஜாலின ராத்திரி எல்லாம் பார்ட்டி வச்சிருந்தாரு. Jarana yari he? வந்துட்டு Jarana wari ushinzwe stock, Jarana Redi, yaraye mu bakobwa. Hey. Ntabwo yigeze ashyira ibiti ku murongo kandi byagombaga kugendera ijoro. இதுக்கு நாங்களும் ராத்திரி போலீஸ்காரனுங்க காட்டு நாய் மாதிரி மோப்பம் முடிச்சிட்டு இருக்கானுங்க. Yararanye n'umukobwa hano mu iduka Ma. muri stock, ntabwo yigeze yita ku by'ibiti. சாவி எங்கடா? Imfunguzo ziriye zifungura ofisi? கொன்றுவாரு. என்ன? Avayo yarakaye. Ikigoryi bita ngo ni Jarana Redi, cya kirumuna cya boss, kiba kiraraniye n'abakobwa kikibagirwa gukora akazi. Yaraje yica serire. Arebye hano asanga harimo umuntu uri kurira, n'umwana w'umukobwa kiba cyaraye igihohotera, gikunze guhohotera abakobwa. பயப்படாதம்மா, வா. ஏய் கேசவா. Kesafa. இந்த புள்ளைய பத்தமா ஊர்ல. Uyu mukobwa mujyane mu cyaro cy'iwabo amahoro. டேய், என்னடா பண்ணீங்க? சரக்கு ஏத்தணும், சீக்கிரம் வாங்கடா. நத்தையாட்டம் நான் வந்து இப்போ அந்த புள்ளி அனுப்பிச்சானா? அண்ணன் எல்லா சரக்கையும் ஒரே லாரில அனுப்ப சொல்லுச்சு. எத்தனை மணிக்கிட்ட அந்த பொண்ணு? Sasu ya jana. கட்டையை எதுக்கு? Wa kigoryi we. முதல்ல ஆ? இது கோடானா இல்ல உல்லாச மாலி? Hano hantu tubika ibiti gutuhazana indaya ziramutse ziduteje polisi. கூலிக்கார பையன். Wahembwa agashahara gake. ஏதா கூலி உனக்கு? Ntuzongere kunyita umuntu uhembwa agashahara. Pushpa. Banyita Pushpa. நர் புஷ்பா. Mwibuke ko muri abavandimwe batatu muri kampani yanyu mfitemo imigabane ya 4%. Mukamfate nk'aho ndi umuntu udafite imigabane muri kampani. Kondareddy நான் Bari yari kuyu mukobwa iki cyari kuryamana nawe, baramurikura arataha, none cyarakaye. Bosi mukuru arahamagaye Konda Redi. மூளை கீழே வச்சுக்க, மேல எதுவும் வேலை செய்யாதா உனக்கு? Ntabwo uzi gukoresha ikiri mu mutwe wawe kukirutisha icyo ukoresha munsi y'amaguru yawe. Yirirwa mu nda yakurusha uko yatekereza iby'amafaranga. Sapna. Kiramututse, aramukubita. Uyu ni murumuna wa boss. போலீஸ்காரங்களுக்கு நம்ம godown. Polisi yamenye aho twahishe ibyo biti. Abapolisi bamenye aho ibiti bihishe. Wumve, polisi ngo yamenye aho ibiti bihishe. Polisi yahise ifata intwaro, bamenye aho ya stock y'ibiti amagana n'amagana abiri. இல்லனா Urabizi. உனக்கு lorry வர விடாத ராத்திரிலாம் கூத்தடிச்சுக்கான. Ntugire ikibazo, bino biti ndabirinda. ஆயிரம் ton சரக்கு. Umva, ibyo biti bihagaze amamiliyoni amagana n'amagana, ubibike neza. Ngo bihagaze 2,500,000 y'amahinde. ஏதாவது செஞ்சு காப்பாத்துப்பா. Ibyo biti urabyitaho gute? Wanyizeye umpa ibiti, wemenya ko ibi biti nta mupolisi uri buze kubifata. பயந்து ஓட்டாண்டா. Ikigoryi kirirutse. Ikintu kiri umuntu cya boss kiba kibereye gutekereza iby'abakobwa, ntikizi ko polisi ije gufata bino biti. Wahise aza mu bakozi, aba yanze kukiraburiza. Bino biti urabihisha hehe? Polisi yaje, polisi ije gufata bino biti. Katurori, abapolisi baje gufata bino biti. Umusore yaratekereje: bino biti ndabihisha hehe? Polisi kije, ahita azana mu modoka, afata amafaranga bayafite mu modoka, ayaha wa mupampe we arakesava. Aya mafaranga amubwira aho ayajyana. Arangije arabwira: abizi, bino biti tubijugunye mu mazi, abapolisi baraje. Bino biti tubijugunye mu mugezi. Afite abakozi abwira bakamwumva ngo bino biti babijugunye mu mugezi. Hanyuma se umusore avayo, bino bitabwiye ba bosi bati: nimugire ikibazo, mwaranyizeye, murabimbitse, nta mupolisi wankorera kuri stock. Hey! Umusore bitarabanza byohereza mu mazi do. Hey! Iyo bigeze ku kazi, aho yavuye ko yambaraga ntabwo ariko acyambara, amaze kugenda atera imbere. Ibiti by'abakire yabyohereje mu mazi. Buriya mu mikino ukina ntugakine n'akazi ka bosi. Ibitabyohereza mu mazi, urebe. Hey! Ibiti umwana bimanura mu mazi. Yeah. Polisi n'abasirikare baje gufata abantu bacuruza amagendo, umutungo wa leta bawukoresha uko biboneye. Bira mupangu katurori begeze hano, abona Pushpa bitari kubijugunya mu mazi. Biti nawe biramumanukana. Mu kazi habamo na risk, bishobora no kukwica. Biramumanukana do. Yeah. Ni Pushpa, ibiti mu mazi, urebe. Kumbe wa musore umukorera bita Kesava yamuhaye amafaranga asize yajyanye. Umva, stock irenga 2,500,000, umusore ayishugunye mu mazi. ஒருவேளை கோவிந்தப்பா புடிச்சிட்டானா பழிய தூக்கி புஷ்பா மேல போட்டுடலாம். Umva, nta kibazo. Ni நல்லதில்ல. Umva bakira, ariko ngo nta kibazo, ibyo biti nimba umusore abijugunye mu mazi ni akazi k'ubwo, byiburaho kugira ngo polisi bifate byitwe ko ari uburangare bwacu, amakosa twayashyira kuri Pushpa. Bosi mukuru wadusigiye ibiti akasigara yica Pushpa, twe bakatureka. சீக்கிரம் கிளம்பி வந்துரு. We ahubwo aho hantu hava uhunge. Umva bosi ukuntu yabwiye murumuna we umwe mu ndaya ngo aho hantu hava uhunge. Ibi biti ngo byibura umusore nubwo ari kubita mu mazi araza kubiryozwa, niwe uri bubizire. Umusore arazamuka, ibita bitaye mu mazi. Abakire bakorana nawe bamwe afitanyemo imigabane nabo baravuze ngo byibura bosi mukuru niwe ari bwice avuga ati ibiti byanjye wabitaye mu mazi. Bosi abwiye murumuna we ngo aho hantu hahungu have, umusore stock ari kuyijugunya mu mazi. Ibiti bihagaze 2,500,000 ari kubijugunya mu mazi. Katururi uyu ahita yinjira mu kamodoka yihungire, ku buryo ibiri bube byose uno musore buze gushyiraho icyaha. Abapolisi baje, ibiti bari kubijugunya mu mazi. Katururi umusore atera marishariyeri, sunika ibiti bijye mu mazi, ntihagire igiti na kimwe gisigara hano. Abitaye mu mugezi utemba, umugezi ibitura bitembana. Urebe filimi, ibiti umugezi warabitembanye, urabitembana. Ariko yohereje umupampe we bita Kesava. Abashinzwe umutekano baje. Musore yo urebe, uyageze hano moto iramugusha, sinzi ahantu bari bamutumye, moto yaramugushije. Urebe filime, avayo bajugunya ibiti byose mu mazi, ibiti mu mazi. We yakomeza kuri moto ye. Hey! Ameze nk'uri kugendera hafi y'uruzi akurikiye bya biti. Ni wa mupampe bita Kesava. Ibiti yabonye byanze, afata tinga tinga babijugunye mu mazi. Abashinzwe umutekano baje, umwana abisika n'abashinzwe umutekano. Urebe filime, ibiti biri kumanuka mu mugezi, dore ngibyo. Hey! Abashinzwe umutekano babisikanye n'uyahunga. చొక్కా మాట్లాడా. Pushpa bagiye kumufata, biraza gutuma boss Sinu amwica. Turavuga ko ariwe waburishije ibiti, bigatuma polisi bifata bamwica. Bose bahita bicara banywa icyayi. Polisi iraje we. Anna. Muvandi, dore igiti kimwe gisigaye we cyaturaburiza, ni igiti kimwe cyawukora. Umwana ahita agikubita taro, agikubita taro, aracyipasa, agikubita garinci, agita mu mazi, ahita abanza arya n'ifoto. Ibiti byose babinaze mu mazi, polisi itazagufatana ikizibiti. Buriya wanakimira, kirazira kugufatana ikizibiti. Bakizana imbere mu rukiko. Wa wundi yahaye amafaranga yahise aza kurugomeraho amazi aca ku bidamu. Umva, fata amafaranga, funga amarembo y'aho amazi amenera. Yahise aza ku kidamu cyane amazi amenera, yishyura umusore wawo akora, amukubita ruswa ati funga amazi. Bamukubise amafaranga nta n'amagambo menshi, ati bufunze amazi twereke utuntu dukora. Abasirikare baza gusaka ibiti n'abapolisi bababwiye ahantu ibiti biri, ariko baraje barabibura. Baza hano funga biriya biti amazi atarabitembana, bifunge. Ni ku bidamu aho amazi amenekera hakuno. Baza hano batangira gufunga irembo rya mbere ry'aho ibiti byari gusohokera, aho ibiti byari gusohokera bikajya ahantu batanazi. Baza kuhafunga hariya, byibura biraguma ku marembo y'uruzi aho amazi atembera ku bidamu, ku buryo baza bakabipakira, bakabikuramo, bakabitwara nta kibazo na kimwe byagize. Barabifungira. Yes, ibiti barabifungiranye hariya, baraza bakabipakira, bakabitwara. டவர்லாம் வச்சிருக்கானுங்க சார் அவனுங்க. நாம வரப்போற விஷயம் முன்னாடி Umva, abaginga bari bazi ko turi kuza. டேய், ஏதாவது கிடைச்சதா? Licence விட்டுதான் sir. We, nta stock y'ibiti hari? Wapi, nta giti na kimwe gihari. கரெக்டா இருந்தா புஷ்பா. Ubundi ahantu Pushpa ari nta kizibiti kiba gihari. ரெண்டுத்தையும் Aho ikizibiti kiri, Pushpa ntago aba ahari. இருக்காது. Rero iyo ndi ahantu n'ikizibiti gihari, abapolisi ubwo ntago baba bahari. ஆனாலும் நம்ம கோவிந்தப்பா சாருக்கு thanks சொல்லணும் பட்டாச்சு. Reka dushimire umupolisi Govinda pa. நம்ம ஏஞ்செல்லாம் பிச்சுக்கிச்சே அப்போ. Dusigaye tuma dutekereza neza, tugakora akazi neza kubera ukuntu kazi umutekano afande. Sir கோவம் வரப்போகுது. Yarakaje afande. என்ன sir? We ari kumurakaza kuko amubwira ati ko nta kimenyetso mfite, wamfunga umbwira iki? தா. Afande, kuri kurakara. இல்ல சட்டை கூட Ko nta shati nambaye se noneho ngo urankurura ikora? தான் ஒரு புள்ளைக்கு தந்துட்டேன் police இல்ல. N'ishati nari nambaye nayihaye umukobwa bari bagiye gufata ku ngufu. Natwe tujya dukora udukorwa twiza. உனக்கு தெரியல. Ibyo ukora urabizi. காட்டு விலங்கை விட கொடூரமான Uri umuntu mubi kurusha inyamaswa. அதை விட கொடூரமான Twese turi babi muri iyi safande. இந்த உலகம் உங்களுக்கு துப்பாக்கியை தந்தது. Isi yaguhaye imbunda mu biganza byawe. எனக்கு கோடலி. Ni nayo si nanjye yamaye agashoka mu biganza byanjye. Sir. Twese rero tuba dufite intambara turi kurwana, tuba barara, tube n'abapolisi, buri muntu aba afite intambara yari kurwana. Hanyuma இந்தா. bamwandikiye message imubwira ngo bigenze neza boss, ibiti twabifungiranye ahantu. ஜெயிச்சிட்டேன். Uyu munsi ndagutsinze. உட்காந்து பேசலாம். Cyazi icyo ari cyo cyose nzahangana nacyo. Fanda mwicara imbere. சரிடா. Uyu munsi urantsinze ஜெயிச்சிட்டேன். mu buryo butangaje. ஆனா இந்த போரை பத்தி உனக்கு தெரியாதுடா. Ariko si intambara uri kurwana urayizi. இப்ப நீ எவ்வளவு ஜெயிக்கிறியோ Uzahomba byinshi birenze ibyo wiyungutse uyu munsi uko imyaka izagenda yicuma. Ni afande ngiye kukugendaho, arenze akaguru ku kandi. தோத்து போனவங்க எல்லாம் இப்படிதான் தத்துவம் சொல்லுவாங்க. Ariko kuki abantu batsinzwe buri gihe bivugisha utuntu tw'amakomo? ஓ. Barakwereka Osuriyeme. மங்களசேன பாத்தியா தூள். Kano karori kararenze we, dore abakozi baba babakiriye. கோடி ரூபா வாங்கிட்டு. Uzi ikintu gihambaye se? Twe kuvuga ngo bosi wacu mukuru wa wundi twabonye nyiri ya stock, bosi mukuru we araza guhabwa miliyoni zirenga 2 kuri buri toni y'ibiti. அவங்களுக்கு 25. Mwebwe babahembe, bariya bantu turi kubyina nabo bo tubahembe 250,000. Wumva amagambo hano abakozi bavuze. Hano abakozi bari kuvuga ngo ikintu gitangaje, bari abantu tuba twatumiye ngo dusangire shu, babandi bahishe ibiti, babandi ba redi ndetse bafite ntuza afitemo imigabane Pushpa, bo kuri buri toni y'ibiti bahabwa miliyoni 2, ariko bo buri toni baba bayishyuye 250,000. Party என்ன, எது வேணாலும் கொண்டாடலாம். Bari abaginga turabavuna pe. Dore uwahishe to ibiti yamenye ko bosi we bamurya, wa wundi bafitanyemo imigabane. Kumbe bari abaginga, toni y'ibiti bayigurisha miliyoni 2, twebwe bakatubwira ko bayigurisha 250,000. Yahise aza kubwira uwo bafitanyemo imigabane. நான் Muvandi, கிட்ட பேசணும். Hari icyo nshaka kukubwira. என்னடா? Ni igiki? Ni igiki? Dore urya amafaranga menshi nuri. அந்த மங்கள scene Uriya mugabo Mangara Nasiri nu aratwiba. அந்த மங்கள scene. Mangara Nasiri nu yaratubeshye. நமக்கு டன்னுக்கு எவ்வளோ? Kuri buri toni twishyura ngahe? 250,000. இல்ல ரெண்டு கோடி sir. We bamuha miliyoni 2 kuri buri toni. Mbega amafaranga baturya! Wabimenye ute? அதான் அந்த நாகேஷ் தான் Numvisha abakozi be bari kubivuga, abanigabi babipanga. அனுப்பின message. Twebwe toni atubwira ko bamuhamo 250, akaba ariyo aduha. We toni yayigurishije miliyoni 2. Uwo muntu aba akwiba kandi ari we wakoze akazi. எனக்கும் கொஞ்ச நாள் ஆகும். Nanjye nari nsigaye mbikeka kandi கணக்குல asigaye agura ubutaka, akagura amazu hirya no hino, nkavuga n'aya mafaranga yakura he ko dukorera angana? இப்ப என்ன பண்ணலாம்? Kumba aratwiba. என்னதா போய் Tugende tumubwira twongeze. கீழே போயிட்டு இருக்குன்னா Turi guhomba amafaranga menshi ari twe dukora akazi karenze. நம்ம நோம்பி கும்பிடுதாவனா. Waba yiyicariye akarya umusaruro w'amafaranga menshi ari twe twavunitse. பின்ன இந்த ஆளை பத்தி சரியா தெரியாது. Uriya mugabo ushaka kubwira ngo aratwibuza uwo ari we, ariko yanakwica. சில விஷயம்லாம் Urabizi, bari weho ugenda ubimubwire. ஏன் சொல்றேன்னா Kubera ngiye ukuntu tubanye ntabwo nabimubwira. கட்டம் கட்டன்னு வச்சு Wowe uragenda ubimubwire, hanabaye ikibazo mwagikemura, we ntabwo muziranye cyane. எல்லாம் போடுவானா? Umva ukuntu bamushora ngo abe ariwe ujya kubwira umukiriya turatwiba, ugomba kutwongeza. Umva ukuntu bamushora. ஒண்ணு பண்ணுப்பா. We genda abe ariwe ubimubwira. நீ நேரில் போய் என்னன்னா Ugenda umubwire ngo hano hanze biravugwa ko toni uyigurisha miliyoni 2, waduhaye 250. வையே. Naramuka yemeye kutuzamura tukagabanira kuri icyo giciro cyo hejuru ya 4% wafatagaho imigabane, urajya ufata 50%, nanjye mfate 50%. Noneho பாதி பங்கு உனக்கு. Ubwo ni ukuvuga ngo இல்லன்னு வையே. Imigabane y'umusore iriyongereye, njye nawe turajya tugabana 50-50%. நீ என்கிட்ட எதுவும் சொல்லல, எனக்கு உனக்கு N'umubano wanjye n'uriya mugabo urakomeza neza nanabyanga. சொல்றது. Urabivugaho iki? விட்டுலாண்ணா. Oya muvandi. கேட்டா நீ கேளு, நான் கேட்டா பிரச்சனை ஆயிடும். Nyamara mbimubwiye yagira ngo ndamusuzuguye kurusha uko we wabimubwira. ஏய் மணிரத்னா கண்டுகிட்டியா நம்ம We wabonye Pushpa urwego amaze kugeraho? உட்காந்து சாப்பிட்டு Asigaye yicara agasangira na Kondare di ibyo kurya. Ba ni abakire babiri bari kumwe. கூலி வேலைக்கு வந்துட்டு இருந்தவன் பெரிய ஆள் ஆயிட்டாப்பா. Sha, uriya musore yaje rwose ari umukene, none amaze kugenda azamuka mu nzego. நல்ல பையன். Ahubwo se wazamushyingiye umukobwa wawe? Ni papa wa mukobwa. அல்லவா? Wazamushyingiye umukobwa wawe. பேச்சோட பேச்சா பட்டுன்னு கல்யாணத்தை முடிக்க நினைக்கிறேன். We ntukavuge ibintu byoroshye mu bintu nk'ibi bikomeye. தெரியாம கொடுக்க சொல்றேன் என் பிள்ளைய. Urumva uriya musore namuha umukobwa wanjye ntazi umuryango akomokamo. நீ அவன் யாருன்னு நினைச்ச? Papa we ntabwo umuzi wa Pushpa. Aya, nawe Avuka kuri Moreti Venkata. அப்படியா? Kombe ntabwo avuka kuri Moreti. Moreti ni umusaza, famille yihakanye uriya mwana, baravuga ngo ni ikinyendaro, ntabwo bamushaka. அவன் மகனா? Hey! Apa- Ubwo bwoko ni ubwacu. Abahinde bagira ibintu ngo by'amoko utamenye yo gushyingirana by'amafuti. வணக்கம், இது என் Umusore yahise azana mama we ngo bajye kumushyingira. Bullet. Yaje hano ngo bamushyingire. தாலே சந்தோஷப்படுற ஆளு தானே. Yazanye na mama we. ஒரு வீட்டோட Ewana, tugende badushyingire. Mama yaje gusaba yambaye agakoboyi. நாங்க கேட்காமலே என்ன வெதன பாட்டுங்க? Tugende, tugende. வாங்கம்மா. உட்காருங்க மே புள்ளைய குட்டியா போ. நலமாக்கு என்ன சொல்லி வச்சுக்கீங்க? Wababwiye ngo iki, mwana we? தான் மச்சான் முல்லட்டி வெங்கட்ராமையா உங்க Nababwiye ko uri umuhungu wa Moreti, bemera kugushyingira. என்னமோ. Moreti n'ubundi ntazabimenya ko ukivuga ko uri umuhungu. உள்ளதுதானே. None se mama, ubundi si ukuri mvuka kuri Moreti nubwo yanyihakanye? Reka badushyingire. இரு வீடு கூடவே உன் பாதம் Aje gusaba wa mukobwa. மா போய் பொண்ணு அழைச்சிட்டு வாங்கோ எங்கும் முன்னாட்சியாய் பகலம் காட்சியாய் நிச்சயம் Umukobwa yaje gusaba ni wa mukobwa n'ubundi akunda. Waba umukobwa mupfa kuba mwavuganye baragushyingira, none se ko ari we baramubyaye? Aho turi ni mu Buhinde, kandi ubwo umukobwa akanagukwa, umukobwa niwe ugukwa, ntabwo ari umuhungu ukwa. Mu Buhinde usanga abakobwa baragumiwe, barabuze yo gukwa umuhungu. Inkwano nyinshi cyane rwose. நிறைய செஞ்சுட்டான் பாத்தியா? Bamenye agaciro k'amaniga kera. Uriya mukobwa ni mwiza, mwana we. Umukobwa yana sinakubwiye ko nzagutama. எல்லாம் அந்த அல்லக்கை செஞ்ச வேலையா தான் இருக்குமே. ஆமா. Abonye se. இங்க சாவ போறேன். Do. பேட்டை கிராமத்தை சேர்ந்த முள்ளட்டி வெங்கட்ராம Pushpa மகன். Akaba akomoka kuri Moreti. Pushparaj. Tugiye kumukubita umukobwa wacu ahire rimwe. தானே வாசம் வரும்னு எல்லாரும் சொல்லுவாங்க. Hano hari umuntu uri kugenda agurisha imbuto yitirira izina ry'igiti. ஊர்ல இருந்து Dore abavandimwe be ngo baraza bano, ubu ni abana bo mu rugo bavuka ku mugabo n'umugore bo mu rugo. Uyu musore we yavutse hanze. Dore ngo baraza kumusebya, dore ngo baraza kumusebya abo bavukana nawe kuri papa we. வெங்கட்ராமையோட மூத்த மகன். Bariya ni abahungu ba Venkaratana. Ewe, ubwo nabo ni abakwe nyine bacu bavukana n'umuhungu tugiye gushyingira. நான் ஏழு ஆளை எட்டு திசையில கேட்கணும், நீ ஏயா ஒரு ஆளையும் கேட்கல? எவனுக்கு கட்டி கொடுக்குறான்னு தெரியுதா? Ese umuntu ugiye guha umukobwa wawe uramuzi? Mulleti வெங்கட்ரமணையாவோட மூணாவது Ni umuhungu wa Mureti. Ubwo se nimuvukana ahubwo? தம்பி இல்லையா? Ubwo ni murumuna wanyu. பேர்ல ராசா இருந்தா ராசா ஆயிர முடியுமா? எங்க அப்பன் பேரை சொல். Ese kuba umuntu yitwa Raju bisobanuye ko ari umwami? மானம் இல்லாம அவன் Uyu musore nta n'isoni agira kuba akiyitirira izina rya papa wacu. பொம்பளை அதுக்கு Ariko amakosa ni aya mama we utagira isoni. Nimba mama we yari inda ya papa akamutera inda, bisobanuye ko ubwo nawe uri umwana w'umuryango wacu, ko papa ubwo yari ari kwirwanaho. Mwana wawe, ndakwinginze, wirwana nabo. Eh. Ndakwinginze. படி இந்த ரேஷன் கார்டு பார்த்தல்ல, என்ன இருக்கு அதுல? Uwo musore, urabona ku byangombwa byari izina rya kabiri agira ry'umuryango wacu. தம்பி. Ndabona handitseho ngo yitwa Pushpa gusa. அதான் Yego, nta zina ry'umuryango wacu afite rya kabiri. அதுக்கு மானமும் இல்ல. None murashingira umuntu utagira izina ry'umuryango rya kabiri? அப்பன் பேர் எதுக்கு? புஷ்பாவுக்கு என்ன இல்ல? Ariko nimba adafite iryo zina ry'umuryango rya kabiri, ntibisobanuye ko adafite amafaranga. Ni umukire, yatunga umukobwa wanyu. Urabivuga iki? என்னடா பேசுறீங்க? கல்யாணம்னா Umva. புடிச்சு கொடுக்கறதுன்னு நினைச்சேன். Ubukwe ntabwo ari ugushyingira umukobwa gusa ngo umuhaye umusore nuko ashobora kumutunga, afite amafaranga, oya. எங்க புள்ளைய கொடுக்கதே கௌரவம். Umukobwa iyo tumushyingiye umusore, ni uko uwo musore akenshi izina rye rya kabiri n'umukobwa ahita ryitwa. Kandi kuko nibyo, uyu musore nta zina rya kabiri ry'umuryango agira, wenda ngakomoka kwande. Kandi iriya zina rya kabiri, uzi ko madamu wawe akenshi iyo mushyingiranywe, wimba witwika izina runaka, tuvuge urugero Kimomo, na madamu wawe ahita yitwa madamu Kimomo nyine, iryo ni izina ry'umuryango. None umusore nta zina rya kabiri afite. இந்த மாதிரி கூறுகட்ட வீட்டுக்கெல்லாம் என்ன Njye ntabwo umukobwa wanjye namushyingira umusore utagira izina rya famille rya kabiri. Gusa umukobwa yanjye yakwitwa Mukande, umusore uvuka mu mihanda, mama we wari isa. நீங்க எல்லாம் அண்ணன் தம்பி. Umva, mwembi muri abavandimwe, muhuje amaraso ya papa wanyu. இது நடக்கிறப்ப நேத்து கதையை விட்டுட்டு நாம எல்லாம் Ibyo twabyirengagiza tukamushyingira, ibyo turabyemera. அவங்க அம்மா வச்சுக்கிட்டு இருந்தது. Ndabyemera ko papa wanjye yaryamanye na mama w'uriya musore. ஆனா அவன் என் அப்பனுக்கு தான் Ariko se niki kigaragaza ko ubundi uyu musore koko avuka kuri papa wacu? Ko uyu musore nimba yararyamanye na papa wa, nako mama w'uyu musore nimba yararyamanye na papa wacu batarakoze ubukwe, ubwo ni ukuvuga ko uwo mugore n'ubundi yari asanzwe anaha n'abandi benshi. Ntabwo rero tunabizi neza nimba uyu musore dufitanye isano. Mama we dore ngo baramwita indaya, noneho bagakabya. எனக்கு எங்க நைனா சொல்லல. Papa wacu yaranapfuye atemeje neza nimba uyu musore koko inda ari iye. அதாவது உனக்கு சொல்லிருக்காளா உன்னை எவனுக்கு பெ- Ese ubundi mama we yakubwiye so sha, cyangwa yapfuye kwiyitirira papa wacu muri benshi baryamanye nawe? Umusore dore ngo aratangiza urugamba. Mama we bamwisa indaya ruharwa katazi n'uwamuteye inda. Dore intambara katurira. Mama yaje gukiza, mama ari gukiza baramusunika yikubita hasi. Umusore ahindukiye abona nyina, mama we bigendeyemo ibintu by'imirwano y'abasore. Reka bakwereke uko byagenze ubwo bashyinguraga papa w'uriya musore wa nyawe. Nawe yaje aje gushyingurana mama we nk'umuntu we bariya mu bajugunye ntacyo bapfana n'uyu. Nyamara uriya mugabo nanjye yanteye inda. Barabasohora. Musore, inzererezi yagutereye inda hehe? Mwakoze ubukwe? Barabasohora n'umuhungu we yarazanye umwana ngo ashyingure papa we, barabajugunya. Mukaze gushinyagura abantu bigiriye ibyago, mushaka kwiyitirira nyakwigendera. Dore ngo barabasohora. Reka turebe isura ye basi bwa rimwe. Barabangiye. Mbe papa w'uyu musore yaje no gupfa umwana akiri muto, niyo mpamvu n'uyu munsi babagize ibicibwa. Byibura umusaza yaza kuba akiriho, buriya abagabo hari ukuntu avuga turiya mwana nawe ni uwanjye, bemera abana babo. Ariko umugabo yarapfuye, niyo mpamvu banamusuzugura, avuga ati uyu musore ntago avuka kuri papa wacu kubera ko papa yapfuye. Burya amakosa ntabwo ari aya papa wenda ngo tuvuge ngo yanze umwana we wapfa, ahubwo yarapfuye. Umwana uwo munsi nawe yararize, papa we yapfuye amureba, bivuze ngo papa we ntabwo yigeze amwanga. Mama yikubise hasi, akubita umutwe hasi. Uyu munsi wa none bahise baza bapakira mama mu kamodoka. Ibyari ubukwe bivuyemo kumeneka kw'amaraso. Bimeze bite? Katururi barakwereka n'umunsi bashyingura uriya papa wa bariya bana. Ubundi mu Buhindi iyo mwapfuje papa wanyu, hari ahantu bagira imigenzo ko abahungu bahita babogosha imisatsi. Mama we ntabwo bamwemereye gushyingura, ariko kuko yari azi ko umwana we nawe avuka kuri uriya mugabo, imigenzo yo gushyingura nawe yarayikoze, ajya kogoshera umwana hirya za Rusororo. Yaragiye yicara hamwe ruguru muri za Rusororo, aba ariho akurikiranira imihango, nawe aza gukorera imihango umwana we yo gushyingura papa we, yeah. Mama dore nguyu aho aryamye kwa muganga, umutwe bawamennye. பாசம் வேணுமா கௌரவம் வேணுமான்னு கேட்டப்போ Papa wawe yarambajije kera, ndamubwira ngo, arambaza ati ese ndashaka urukundo cyangwa icyubahiro? Ndamubwira nti ndashaka urukundo. கௌரவம் தான் என் கௌரவம். Kuko numvaga ko icyubahiro afite nanjye ari icyanjye. ஆனா Ariko sinari nzi ko urukundo rudahagije bazakwita gutya, bakagutuka, bakagusuzugura. இல்ல. Iyo mbyemera icyo gihe yari no kunshaka. உன்னை Iyo menya ko bazagusuzugura nukura, inda yawe nari no kwemera nkayinywera uburozi ngapfana nawe kugira ngo bagutuke gutya, mwana wanjye. என்ன என்ன பேச நீ? Mama, umbabarire. அம்மா, என்ன பேச நீ? Mama, uri kuvuga ibiki? தலையில அடிபட்டு Wakomeretse, niyo mpamvu uri kuvuga ibintu nk'ibyo by'amafuti, mama. ஆயா மந்து கொடு. Mama, mumusinzirize, mumwiteho. அம்மா, எழுந்திருமா. நீ படு. அழுவாத. Mama we. அம்மா. Mama. பாரு, புள்ள எவ்வளவு வேதனை. Umusore bamwimye n'umugeni ngo nta zina afite, kandi afite udufaranga muri iyi minsi, ameze neza, yaranetse ya jana. அப்ப எனக்கு Icyo gihe nari mfite imyaka 5. அதான் எப்படி Bari abaginga banteje ibibazo byinshi, baradusebeje na famille, babasohoye mu nzu, babasohoye mu nzu. Icyo gihe papa yari yarabahaye inzu, bayibasohoyemo. என் நைனா எனக்கு ஒரு chain Papa ku isabukuru yanjye yari yarampaye umukufe wa zahabu. அதுல எந்த நைனா அது? Uwo mukufe wari urimo ifoto yanjye n'iya papa. அது ஒண்ணு தாண்டா அவர் எனக்கு குத்துது. Nicyo kintu nari nsigaranye cyo kwibukiraho papa wanjye nkiri umwana. அதை கூட அத்தை எடுத்து Nawo baraje barawutwara, badusura no mu nzu papa yari yaraduhaye, baravuga ngo papa yambyaye mu gasozi. Ariko iki cyana urabona ko kikiri na gito, cyarenzaga akuguru ku kandi, cyiyumvaga nk'ikizagafata. Umukufi wanjye barawutwaye. இனிமே என்கிட்ட இருந்து எதனா புடுங்கினாங்கன்னு வையே உத்ததா இல்லடா நான் Ntago nzongera guceceka nibashaka kuntwara ibyo mfite. பத்து ஊவாவா Iyo yaba igiceri cy'icumi, இருந்தாலும் எந்த nta kintu bazongera kuntwara, ntago ndi bubabarire. சீனிவாசனா இருந்தாலும் Nta muntu nzongera kureka ushaka kuntwara n'igiceri cy'atanu, habe n'uriya mukire bita ngo ni Sirinu uri kurya amafaranga menshi y'ibiti twavunikiye, akaduhemba 250, Pushpa ஆச்சு. Bagatwara miliyoni 2 na 500. Ntabwo nzongera kumubabarira, nta muntu uzongera kugira ikintu antwara. Tuvera tugaruke hano, wari uri gukubita. Dore wa mukire ubarya amafaranga nguyu. குட்டிக்கு மேல Tona ayigurisha miliyoni 2 nimba ari na 500, bo akabaha 250,000. None umusore yarakaye ngo nta muntu uzongera kurya kanjye, maze kubona ko abantu ari abagome kuva ndi umwana, batwara ibyanjye. Hano hari bari gukubita. என் எதிரில் வந்து நின்னு rate எல்லாம் Wa kigoryi, uraza kumbwira ngo nongeze amafaranga naguhembaga, nongeze ibiciro. Hano hari bari gukubita uriya muntu bari gukubita, bari kumuziza ko yari yaje kuvuga ngo bongeze ibiciro. None hari n'undi uje kuvuga ngo bongeze ibiciro, babahe menshi, ngo yamenye ko binjiza miliyoni 2. 30 லட்சம் வேணுமா இந்த நாள்? Ikigoryi nagiyaga 250,000, none kirashaka ngo 500. Chennai Murugan கிட்ட நேரா போய் டீல் பேசுவானாடா இவன். Ni njye wigira Chennai njyanye ibiti. அடிக்கிறதுனா நீயே அடிக்க வேண்டியதானே? சோக்கா உட்காந்துட்டு ஆடு. Ase we wagiye umukubitaho kugira ngo umusaza wanjye abe ariwe uzajya uvuna gukubitira abantu? Umusaza waratakira. காலையில இருந்து அடிச்சு கை Umugabo wanjye arakuvuna wirirwa ukubita abantu. என்னவா? Uyu ni muramu w'iki kigabo. என்ன MLA sir? Sasa Pushpa yarahinjiye. நீ உட்கார். Pushpa, icara. MLA sir. Bwira minisita. அந்த நாகேஷ் Numvishe ngo wacimuse na Geshi. என்கிட்ட வந்து ஐயா Umuvandimwe aje kunsaba ngo musabire imbabazi, umurekure, mumurekuye, umubabarire bwa nyuma. இப்பதான் கொண்டு Oh, mba murekuye ariko maze kumwica, mumufunga umunwa. கிட்ட ஒரு Minisitiri we, முன்னாடி சொல்லிருக்கலாம். hashize iminota 5 umwishe. போட்டு Urumva rero, Okay, sir. umamagaye ndi koza icyuma, nari maze kumukatisha. Phone பண்ணாரு. Ariko iyo uza kumumagara nk'iminota 5 ishize, Emile, sir. yari kuba akiri muzima pe. முன்னாடி சொல்றது Ariko ubutaha ujya umamagara mbere. இருக்காதுல்ல. Nanahamagaye sekereteri wawe, வரக்கூடாது. yigeze ambwira ko ukeneye ko mbabarira uyu muntu. Rwose usanze maze kumwica. Pushpa, எடுத்துக்கோ. Pushpa, umeze ute? Kumbe kirabeshye ngo kimaze kumwica, kitaramwishe. அந்த ஆள்கிட்ட நான் உன்னை கொன்னு போட்டேன்னு சொல்லிட்டேனே, கொல்லனா? Nari namaze kubwira bosi ko ndi bukwice, ntakwishe rero byambabaza. மௌலிசு. Mumukatemo duce duce sha, bahita bamubaga n'urwembe. Uyareba, uzi icyo bamujijije? Nicyo kizanye Pushpa hano, azize kuba yaraje kuvuga ngo bamukure kuri 250 bashyire kuri 500. வத்த காய போட்ட கூட அங்க ரத்தம். Munyandurije sima, munayikorope. கழுவி விடுறாத. என்ன புஷ்பா, இந்த சைடு வேலை கொண்ட We ninde ugutumye? Ah. Ni Kondare. Anna. Eh, ameze neza. கலெக்டண்ணே. Umva, kanta amaze kuyivanga. Black தானே? Iyi ni kanta. போன வாட்டியும் நீ Genda ubanze usige uriya muntu wapfuye mu misatsi, turebe ko iyo kanta ari umukara. Uyu ni wa muniga umwogoshe. தப்பு பண்ணிட்டேனே, இது பிளாக் தான் நெசம். Iyi ni kanta ikora neza, bano basaza baba bari guhisha imvi. அவன் மண்டையில அடி. Genda ubanze usige umurambo, ndebe nimba iyo kanta ikora neza. சரிதானே புஷ்பா நான் செஞ்சது? Pushpa, uzi kino kigoryi gipfuye? Ah. டன்னுக்கு 50 Yari yaje kunyeka ngo mwongeze, ngo mukure ku 250,000, ngo mushyire ku 500,000 நாய். kuri buri toni. உங்களுக்கெல்லாம் என்ன தெரியும்? என்கிட்ட சரக்கு Uyu muginga ntago azi bariyeri nshishaho ibiti, amaruswa ngenda ntanga n'ukuntu biba bigoranye அனுப்புறதுக்கு kugira ngo ngere muri Chennai. Nonda. None mise mwica. தெரியுமா அது? Kandi ibyo nibyo bizanye na Pushpa. கஷ்டம்தான். Ukora akazi kagoye. இந்த 15வது check post தாண்ட Ariko nanjye njya nca ku mabariyeri agera kuri 15. அந்த எஸ்ஐ மணிகண்டா இருக்கால, சும்மா கேக்குறான் அவன். Manikanda nta bushize yanyatse n'10,000 bya ruswa. சரியா தந்தானே ஆகணும். கட்டைய சென்னையில சேஃபா கொண்டு போய் சேர்த்தேன். Ariko ubushize nanjye nigeze kujyana ibiti muri Chennai, mbigezeyo amahoro, ariko ruswa natanze ni 1000 gusa. Uyu mugabo yarashatse kumwumvisha ko atanga ruswa nyinshi. Uyu musore ahita amwumvisha ko yigeze kujyana ibiti muri Chennai akishyura ruswa y'1000 gusa. Ukira arikanga, ariko iki kigoryi kimvuguruza, bose barumirwa. சரக்க சென்னையில சேர வச்சிட்டியா? Wigeze kujyana ibiti muri Chennai bitanciyeho? நீ ஏன் போறடா? Ninde wakubwiye ngo ujyane ibiti muri Chennai? 25 லட்சம் நீ சரி பண்ணல. Erega 250,000 twishyura ni bike. டன்னு கோடுனா சரி பண்ணா. Niyo mpamvu nshaka ko uzajya unyishyura miliyoni kuri buri toni. Nyagasani, umusore atangiye yamenye ko toni uno mugabo ayigurisha miliyoni 2, aho kugira ngo byibura mwake n'500,000, aramubwiye ati ugiye kujya unyishyura miliyoni kuri buri toni, nanjye tugabanire hagati. கோடியா? Babahaga 250 miliyoni uretse. தரலன்னா? Ibyo navuze ntabwo wabyumvishije. இவன் யாருக்கு அனுப்பினானா? Chennai முருகனுக்கு. Ibi அதை நான் அவனுக்கே அனுப்பிடுறேன்னா. Umva, aho mugurisha bino biti mubijyana nanjye nahagera. எல்லாம் எதுக்கு? Ndashaka n'undi muntu mushya nzajya mbigurishaho kubibaha, kuko muratwiba. எடுத்துட்டான். கோடி கேக்குதா உனக்கு? We, uyu muginga twishe yaraje adusaba 500,000 kuri toni, noneho uri kudusaba toni kuri miliyoni. என்ன ஆவன் தெரியுமா? Ahita arenza akaguru ku kandi. நான் கூட 50 லட்சம் கேட்கல. N'ubundi nanjye naje hano mvuga nti ndabaka 500,000, aba aribyo muzajya muduha kuri buri toni, kuko mwaduhaga 250. இங்க வா. Ariko mbonye ukuntu mwishe uno muntu, Adigane. nahise mbona ko kano kazi dukora kabamo risque, hashobora no kuba umuntu yabipfiramo azira amafaranga ye nica nikize. None ntabwo nyibatse 500 gusa. Niyo mpamvu nyuma y'uko mbonye ukuntu mwica abantu, kano kazi karimo risque, munkure kuri 500 nari njeje kubasaba, muhite mumpa miliyoni. கோடி K- Hey! Umusore ye barikanga, ikigoryi barakibwira ati twishe umuntu watwakaga 500, aho kugira ngo kigire ubwoba giteye kiti njye murampa miliyoni, mbonye ko ka kazi karimo na risque. டன்னு கோடினா Buri toni y'ibiti tuzajya tuba muzajya muduha miliyoni. கட்டையெல்லாம் சென்னை மு- Bitise nanjye ibiti nzajya mbyijyanira kuri mu rugusani Chennai. Barikanga, umusore utagira ubwoba. Turica abantu basaba 500, ukahita utwuriza ngo tugwe menshi kurushaho. நீங்களாம் தெரிஞ்ச உடனே Musigare mubitekerezaho, muzampamagare. Ya. Mbaye ngiye. Ata- Kano kazi kabamo risque kabisa. Narinje kubaka 500, ariko mbonye mwica abantu, mbonamo kabamo risque. Ada- Ubwo murayagira miliyoni. இது பிளாக் தானா? Ariko ndabona yakanta abashaka kugutera ari umukara. Abagome bagize ubwoba, barikanga umusore uburyo abavugisha, ahita ataho n'akarinete, bose barumiwe, ahita ajya no mu bintu baba banditse, agenda abirya. மியூசிக்கை போட்டுக்கிட்டு. Barumiwe bose, bagize ubwoba, umusore utabatinya. Muramu wavayo. வா, அவனை உசுரோட போக விட்டேன். Muvandi, kumuretse akagenda? என்ன வா வா வா? Kuje kumbaza ngo aragiye se, kandi hashize nk'iminota myinshi agiye. ஒரு கொலையை பார்த்தும் கூட இப்படி பேசிட்டு Njye nari numiwe ukuntu akuvugisha. Buriya nari nagiye muri choc, nabuze n'imbaraga zimwataka, nari nyibitekerezaho. நான் என் பொண்டாட்டி கூட கண Mubwije ukuri rero muvandi, நான் கூட shock. Nanjye nari ndi muri choc, nibaza ukuntu umuginga yadusaba amafaranga nk'ariya miliyoni kuri buri toni, yabonye abadusaba 500 tubica. வா, அவனை போட்டு தள்ளிருக்கணும். என்ன security? Ubutaha rero tuzahite tumwice. Turamubabariye aragiye, tumwice. Ahita agaruka bakivuga ngo baramubabariye aragiye, ahita agaruka. Muri kuvuga ngo murambabariye ndagiye, ahita agaruka. Tazanavuga ngo mwarambabariye ndagenda, ahise agaruka gake gake mu gace ku kamenyero kenshi. Dore ukuntu aba yazamuye urutugu, ariko bya bindi bavuga ngo umunyarwanda yazamuye urutugu. Mwaniza amayinite ngahamagara, afata telefone ya bosi, barongera barumirwa, arahamagara. நான் மூகண்ணா. Mu rugani ahamagaye umukire mukuru bose baranguzaho ibiti wo muri Chennai. Muri aho muvandi? Syndicate member Pushpa பேச. Nanjye mba muri sendika yanyu, banyita Pushpa y'abacuruza ibiti. இந்த வாட்டி மங்களம் சீனுக்கு கட்டையை அனுப்பதா இல்ல. Ntuzongere gushakira ibiti kuri uyu mubosi w'iyi nimero ngo uhamagaje Sirinu. டைரக்டா உனக்கே அனுப்பதாங்கண்ணா. Ibiti ngiye kujya mbikwigerezaho direct, bitabanje guca kuri uyu mugabo. Ngiye kujya mbikuzanira direct, uyu ntuzongere kumubaza ibiti. Ngiye kujya mbyizanira Chennai, umpembe izo miliyoni 2 kuri stock. அங்க வேலை பேச. Yanze kumpa miliyoni kuri stock, ugiye kujya uzinyihera ari ebyiri. 3. Ngiye kubwira nimero ya pager yanjye ujye unyandikiraho. Ah, nani? 8844. Nje. Avuga nimero ye. Mumwice, uyavaye mbunda bamwice. Abantu bagira ngo ni inkubi y'umuyaga ibakubise. Do, yarabacanze Pushpa. Do, hey! Urugo rw'abandi arubasenyeraho, barikanga, barikanga. Nimba banze kumuha miliyoni ngo nabo bajye barya miliyoni, agiye kujya yijyanira ibiti, bazimuha ari ebyiri kuri buri toni. Ahita afata imbunda, ahita arya n'ifoto, abatera umugongo. அடிமுட்டா. Wa kigoryi we! நீங்க விட்டதுனால நான் Wari uri kuvuga ngo nsohotse hano amahoro ngo kubera mumbabariye. போகணும்னு நினைச்சேன். Nasohotse hano atari uko mumbabariye, ari uko mfashe icyemezo cyo kuhasohoka, ntabwo ari imbabazi zanyu zimbeshejeho. புஷ்பானா flower. Izina Pushpa iyo ndivuze mugira ngo risobanuye indabyo, fire. ariko risobanuye umuriro, risobanuye fire. நினைச்சாதான். Ntabwo mbeshejweho n'impuhwe zanyu, nasohoka hano kuko mbishatse, atari uko mumbabariye. Pushpa. Pushpa ntabwo bisobanuye indabyo, fire. Bisobanuye fire. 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 Hey! Uramubona ariko ati izina ryanjye risobanuye fire, Pushpa. Miliyoni 2 ngiye kujya nzirya. Nimba mwanze kujya mumpa imwe ngo namwe murye indi, ngiye kujya nijyanira ibiti ku mwaro direct muri Chennai. Bidatinze kuko umusore yahise abikora, ese yatsa ka gatagisi ke yaguze 50 ye, kahita kamuzana muri Chennai ku mwaro direct. Ubundi gute dukorana n'abakomisiyoneri? Miliyoni 2 ndazishaka ku giti cyanjye. Hey! Urebe ukuntu umusore ari kugenda azamuka mu nzego. Hari abavuze ngo uyu musore ngo ashobora kuzayobora isi, cyangwa se ngo uyu musore akaba imbwa rubebe kubera ukuntu asuzugura abakire. Yiyiziye hakuno no ku mwaro direct.